cyumweru cyiza mwese mwese mukurikira BTN TV muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu abari mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengera bwaryo abadukurikiye muri mu mujyi wa Kigali nizere ko mumeze neza cyane muri amahoro turi tariki 14 ukwezi ni kwa gatatu mwaka 2021 uyu ni umwanya w'ikiganiro ibivugwa mu cyumweru mutegurirwa n'itsinda rigari ry'abanyamakuru ba BTN TV mukakigezweho nange Ndahiro Valence Papi ndetse na Celestin Hayurusha Maboko na Eric Nshimiye Imana Oneza. Abo bose nkuko babwiye n'ubusanzwe bamaze kuhagera bari muri studio ya kabiri ariko mukandi ndashaka ko baza tukaza gukorera muri studio ya mbere kugira ngo tuze guhuza ibitekerezo muraza kugira uruhare mu gutanga ibitekerezo byanyu mubicishije kuri telefone muraza kuhabwa mukanya kuri screen zanyu. Ikiganiro turaza kwibanda kuri bimwe muri ibi bikurikira turaza kureba ku kijyanye n'uru rukingo rwa COVID-19 abaturage bamwe bati urajya kwikingiza bakagira impungenge zarwo abandi bati nta kibazo ruteye namaze kubona ku ma social media amajwi yagiye atambuka abantu bamwe barimo guhebeba nk'ihene ariko turaza kureba ariko se ubundi inzego bwite za leta ntabwo aba bantu bakwiza aya majwi y'ibihuha muri ubu buryo bakabaye bakurikiranwa turaza kureba kandi mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya abaturage barazigirijwe kuko ngo bakomeje kugongwa n'imodoka kuri ubu ahari gare harafunzwe imodoka gare bayimuriye mu muhanda rwagati uruvange rw'imodoka amamoto abanyeshuri impanuka zidasiba ubuyobozi bwo bwatereye agati mu ryinyo akarere ka Gasabo nagezeyo ku isaha y'isaha 2 n'igice mpaba ku isaha y'isaha 5 umuyobozi nshingwa bikorwa w'aka karere ka Gasabo yanze kutuvugisha mu murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge urubyiruko batatu bafunzwe bakekwaho gukubita umunyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Kigali abaturage bati ntago ari bwa mbere gitifa kubitiwe muri uyu mudugudu uriya mudugudu ufatwa nk'uw'icyitegererezo wa Norvege atahubwo hari n'ikindi gihe yaje n'imodoka ye barayitobora ariko abakekwaho batatu mu kugira uruhare muri urwo rugomo barafashwe abaturage bati bihanini ibi biterwa n'ibiyobyabwenge ndetse n'urumogi birimo n'urumogi n'inzoga zikomeje kugaragara muri uriya mudugudu iyi mwanzuro wafatwa n'uwuhe turaza kunyarukira Nyakariro umunyamabanga nshingwa bikorwa aratungwa gatoki mu kugurisha cyangwa se mu gukodesha irimbi abaturage biguriye bikajya guhingwamo imbuto avugana n'umunyamakuru aravuze ati ntimuvuge ko narigurishije nimuvuge ko narikodesheje iyi miyoborere irimo kabyaramwe njye nibaza ari ibintu njye ntekereza bikanyobera nimba ariryo terambere nimba ari uko bavuga ngo isi irashaje ni sinamenya nimba ari cyo cyerekezo u Rwanda rwihaye harya ni 2050 tubaye tugifite imiyoborere imeze gutya muri ubu buryo nabyo kizaba ari ikibazo gikomeye cyane kuko iterambere tuvuga tuzaryumva mu nyandiko no mu magambo ariko kubigeraho byo biragoranye cyane so turaza kurebera hamwe kandi kubijyanye n'abana b'abakobwa bari baraza mu mujyi wa Kigali ngo baje guhabwa akazi ababazanye kubaha akazi bakajya babashakira abagabo basambanya bakaba batunga ubuyobozi bw'umurenge wa Gisozi bwavuze iki kuri iki kibazo ibyo byose uraza kubimenyera muri iki kiganiro ni ikiganiro bivugwa mu cyumweru nge ni Ndahiro Valence Papi ku isaha 6:45 kugera saa 7 tuba turi kumwe n'ivuriro Genuine Reflexology bagufitiye ubuhanga mu kukuvura hifashishijwe reflexology ubundi ubuzima ukagira ubuzima buzira umuze ibyo byose uraza kubisobanukirwa so reka mfata akanya dutumikira abafatanyabikorwa bacu turi kumwe na Ingufu Gin Limited turi kumwe kandi na Tofa Store iduka ritwambika ibintu bikagenda neza cyane genda garuka mu kanya ndi kumwe na bagenzi banjye Celestin Hawirusha Maboko ndetse na Eric Nshimiyimana waje yiyambaye ikintu cyiswe ishati yera rinete ku gahanga sha Eric koko wateguye Celestin Hawirusha Maboko mu body meza cyane muri iminsi bishobora kuba arimo kwitegura kuba bonsa ni byinshi cyane ndagaruka mu kanya reka tubaze dukurikire Kamanzi Semigabo nyuma yo gutumikira abafatanyabikorwa bacu tureba bano bana bamaze gusambanwa hari inkuru twari twasize tutabwiye mu murenge wa Jabana y'umukire wafashe umwanzuro rwose umuhanda agenda bubakamo hagati ariko naravuze nti niyo miyoborere ya Gasabo nyine buriya keretse umujyi wa Kigali n'ujya gukemura kiriya kibazo naho turindiriye ko kizayobora gukemurwa n'akarere akarere kameze nk'aho kadafite ubuyobozi
cyazagorana rwose mwabantu mwe tujye tubwizanya ukuri ubundi hari imiyoborere tubarazo kavuga ngo umwuka byaramwe ibi ngibi byo ni ibiki turava he turajya he asa n'icyuma wari nyiri televiziyo yitwa Ishema TV online ni mu YouTube urukiko rwamugize umwere nabyo turaza kuba tubisesenguraho ndaje mu kanya gatoya. Gukomeza guteza imbere ibikorerwa iwacu mu Rwanda tunashyira mu bikorwa ibyifuzo by'abakiriya bacu uruganda rwenga inzoga z'ubwoko bwa Jini rwa Hingovu Jini Limited ubu twamaze kubashyirira ku isoko ubundi bwoko bubiri bwa likeri zacu harimo nka New House Hometown zije zunganiriza zisanzwe ku isoko arizo nka Nguvu Jini, Castro Jini, Medari, Rabiant Jini, Ridi Waraje, GNC, Crab Whisky, ndetse na King Voduka. Nabyo mwifuza gucuruza likeri za Nguvu Jini Limited mwaduhamagara kuri telefone ngendanwa 07 85 30 81 52 cyangwa 07 78 30 59 52 52. Byoherwe n'ibinyobwa bya Nguvu Jini Limited igisubizo cy'inzozi zawe. Nabugerize nabarinde uvuruye umwana Aritire yitwa Nkinda Ritire mama we yamuzanye nyine afite ikibazo cyo kuticara ariko ubu ngubu nyine amaze hano amezi abiri tumuvura atangiye kwicara ariko ntabwo aricara neza ariko atangiye kwicara ntabwo ari nk'uko yaje nyine ameze ubu ngubu nyine yari afite n'ikibazo cyo guhumeka nabi ariko ubu ngubu birimo biragenda biza ari guhumeka neza aya maguru ye ntabwo nyine wayaramburaga gutya ngo bikunde yahoraga ameze gutya ariko ubu ngubu nyine urayarambura nta kibazo ko tubona ubishakira mu kirenge ni ukuvuga ngo abana bafite iki kibazo baba bafite ikibazo cy'imitsi kandi mu birenge ibirenge ibi ngibi ubona haba harimo ingingo zose zigize umubiri zose yaba ari umutwe yaba ari umugongo yaba ari byose n'igifu ubwo rero aho umuntu afite ikibazo niho twibanda n'abantu bakora nabo turabafasha bafite ibibazo ubu kugira ngo azaba amaze kuvurwa nuko azaba avuga igihe kingana iki uyu mwana azavurwa amezi 7 kandi avurwa 3 mu cyumweru amasaha 3 niyo tumuvura ntawe ushobora kuza bikananirana se oya ntabwo byananirana kereka umwana warengeje imyaka 7 niwe ushobora kuvura ntabwo biba bigikunze ariko umwana ufite kuva ku myaka ku mezi 2 kuzamura kugeza ku myaka 7 dushobora kumukorera agakira ubifitemo ubuhe bumenyi wabikuye ubu buvuzi nyine twabwigiye Kenya baguha nyine ukuntu bavura umuntu ubu umuntu abazi aho urugingo rwose ruherereye akaba ari gukora kugira ngo ukangure umubiri we nyine imitsi iba yarasinziriye nko ku munsi umuvura igihe kingana iki ubuvuzi umuha muri iyo minsi 3 mu cyumweru ubwo umunsi abagenewe nk'uko twavuga ngo doze umuntu anywa ni ikinini kimwe cyangwa 2 we avurwa igihe kingana iki mumukorera ubu buvuzi umwana abana ubundi hano tubavura amasaha 3 cyangwa dogiteri hari igihe ashobora kuvura umwana n'amasaha 4-5 biterwa ariko twebwe amasaha twemerewe kubavura ni amasaha 3 tubakora gutya mu birenge tubagorora imitsi umwana nyine ufite nk'uyu uticara ufite n'ikibazo cyo kutagenda twibanda hano kuri neurosciatique ye kugira ngo umugongo we ukomere n'ijosi yabashe kwicara neza turabashimiye cyane salamu murakoze.
Inzu Samsung yabazani iduka benshi bifuzaga. Muri Samsung 250 niho nyine urasanga telefone ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha 6 kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe, nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ucikwe kandi na telefone za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s. Na ukunda iPhone muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original, harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa wa Kigali City Tower ku muryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 0788 34 93 94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Bana magatose na yari yambwiye akantu ngo nkakore ndakibagirwa, maze aza yasinze araza ari kunywa itaba itazahita yindoma hanga. Ubu ngo hamaze gukira hari hanini cyane haramyotse. Barambita naye naragowe n'abaturage barabizi, umudugudu nawe arabizi, nawe twajya kumubaza. Yitwa Wase Uwimo n'undi witwa Uwimo Robertine ariko wasirinde ibyo nabyonze. Ni abana bakobwa babiri b'imyaka 17 y'amavuko bakomoka mu murenge wa Nyamiyaga wo mu karere ka Kamonyi, bavuga ko bamaze umwaka mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Jabana wo mu karere ka Gasabo, aho bavuga ko berekezaga mu karere ka Kamonyi ku ivuko nyuma y'uko batorotse abakobwa babiri bakoreraga bitwimwe Albertine hamwe n'itwa Wase batuye mu murenge wa Jabana wo mu karere ka Gasabo. Aba bana bakaba bavuga ko abakobwa babacuruzaga ku bagabo ndetse bakanabanywesha itabi rizwi nk'urumogi, ibintu bavuga ko byabangije ndetse bakanavanwa mu waduhaga ni rumogi banga rumogi. Nari ndi mu rugo narishigisha igikoma, nuko arangije arampamagara ngo Jessica ngo nkubwire, nuko tujya mu nzu ngo aho bacomera. Nuko ndangije ndinjira uwo nyine Wase, ndangije ndinjira nibwo rero nasanze Wase amaso yabyimbye, buri gihe ntabwo barara batarunyweye. Nuko aravuga ngo mabere ya nyoko hita urwiga kurunka, nuko nyine bakajya baruma bankubita. Nibwo nagize natukuye amaso numva mu mutwe hari kuzengera, nari kumwe n'abantu benshi cyane barusangira abantu batandatu. Nuko nyine bararuma ndasinda, nibwo nameze nk'uri gusinda, azana abagabo babiri amumwe aransambanya. Narakangutse nyine sanga ndiho, ntabwo nari mbizi kubera rwari rwanyisha n'amaso ya tukuye. Nyine yamaye 200,000, we yaraje ahitamo 200,000 amugurira n'inzoga Wase. Aravuga ngo najya kuzana ngo ibaba ngo bacome, nuko aragenda yabajya kurizana baracoma, cyangwa bakakubeshyera ngo batwaye amafaranga barangize bakavuga ngo jya kuyareba uzuyishyure. Ejo bundi nishyuye 5, nta n'ikintu nta na veni nigeze ntwara. Nuko baragenda, nuko barangiza bakabazana, nuko bakazaza basambanya. Na mu gitondo yazanye babiri, nimba umwe yari umugabo we yasambanye n'umugabo we, nuko ngiye nsambana n'utari umugabo. Mfite n'ibisebe n'ibintu by'ibisebe birangya iyo ndi gukaraba, nanarwara hano mu nda nyine, kubera iyo ndongoranye hagashira nk'igihe bagiye bandongoreraho bagashyiramo ibintu nyine bya ibintu by'abahungu by'umweru. Ubu ngubu nkozemo mu bintu byaza, n'umuntu duturanye witwa Jacques yabonye ngiye gupfa kare nyine kubera ibingibi byo bitabikiriza uburibwe. Arangije nyine araturajyana arabingurira, ubundi sinzi ukuntu namwishikuje, ubundi mpita mwiyaka mpita nirukanka, ubundi nirukanka amaraso arima arava, abaturage barahurura baraza bamufata nk'umugome. Njyewe nase nirukanka kwa muganga batabamfa, undi mitanza ndihangana sinamurega ndabyiworera ndamwiworera. Amazina y'abamwita Robertine, irindi rya kabiri ntabwo ndiyese. Uwimuhari Robertine. Ngende turashaka gutaha, wenda nimbaba n'ubuyobozi badufasha tugasubira ku ishuri. Nuko natiga akaba yarananyangije, reba ibi bisebe ngiye gutahana
ibintu byose. Umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana rwa Mucyo Rudde Gonzague yatubwiye ko uhagarariye irondo witwa Karangwa ane wacumbikiye aba bana mu biro by'akagari ka Nyamugari ko mu murenge wa Gatsata ngo mu gitondo yahise ariko aba bana ngo batahe mu kari ka Kamonyi ngo ariko ngo bagende gukurikirana ngo bamenye n'aba bakobwa babakoreshaga ku kibazo cy'ihohoterwa ry'aba bana. Umurenge wa Jabana rero namagaye wa mu sector commander w'irondo ambwira yuko abana ngo nicyongoje barabakiriye ariko bwayenga mu gitondo abana baravuga ngo nta kindi bashaka bashaka kwitaha saranga yikitse barayafata njyewe mbonye amakuru y'abantu bataha reka nge ndebe mu mwirondoro yabo yuko hari abantu bigeze bandika aho bakoraga n'uwo bakoreraga n'aho bataha dushobora kubishinga burya habaho noza zirengeye abana serivisi zirengera abana noneho tukabaha pasi yo kudukurikiranira abo bana aho baba n'uko babaye. Aba bana bashoje bavuga ko icyifuzo cyabo ari uko basubizwa aho baturuka bakanasubizwa mu ishuri nyuma y'ubuzima bushariye bahuye nabwo mu mujyi wa Kigali. Kandi ku kibazo cy'abakobwa bakoreshaga aba bana, ubuyobozi bwatubwiye ko bugiye gukurikirana. Ubwo bazagira icyo badutangariza mu bizava muri iryo perereza tuzabigaruka mu makuru yacu ataha. Janvier Kamanzi, Semigabo, BTN TV, mu mujyi wa Kigali. Aha, baravuga ngo akaje karemerwa, abandi bakavuga ngo akariho karavugwa, abandi bakavuga ngo cira mu gacuma haryoha ururaye, ariko ibi ngibi byo ndabona birenze ubwenge bwanjye. Bikanakire bagenzi banjye Eric Nshimiyimana, ibumoso bwanjye, iburyo bwanjye hari Celestin ntawirusha amaboko, bamaze kuhagera n'itsinda rigari. Celestin, sinse nyuma y'iyi nkuru ndavuga ko ndavuga ngo icyumweru cyiza kamaze suze Kamanzi Janvier Senigabo ndakuvuga ngo niwe mu specialiste ariye mu specialiste ubu n'ufite umwihariko wo gukora ku nkuru z'abakobwa abana b'abakobwa ababuze aho bara iyo muntu ugeze gukora ku mwana w'umukobwa uramwibuka umwe wari watashye n'amaguru kujya mu ruhango Janvier niwe wamukurikiranye kugera ku giti cy'inyoni aragenda mu filima ewana mu fururiso mugenda inyuma kugera kuri Nyabaro. Janvier niwe muntu wongeye gukora follow up areba arongera areba ko yagezeyo narabikunze cyane arongera aremera ahamagara areba agafata nimero zabo z'abana abana sa gukamanya ubwo ngo yajyaga muhanga yaremeye ahamagara iwabo umwana asanga yageze ya making sure ko yageze buri Janvier nanu nizire ko nzakora follow up hari n'abandi bana yigeze kujya mu burasirazuba yigeze kujya gusabira icumbi mu Masera mu Masera mu Gatsata urumva ko usibye kuba Janvier yakunda n'akazi ke agira n'umutima w'impuhwe byanze bikunze azaba n'umutagatifu kubera yuko agira umutima wo gutabariza abana cyane urumva gusa ariko noneho ibi ngibi byo mbonye mutagatifu Janvier usabire usibye ko ahangaha icyo mbona cyo usibye kuba harimo n'ibyaha byakagombye gukurikiranwa n'inzego zibishinzwe na biriya gitifu arimo avuga Ruhido Gonzaga ati nahamagaye ibi ngibi niho kubohereza aba bana ahubwo ngiye nshaka kumenya babajya gusaba buretse ngiye kujyanwa ku isange one stop center buretse gato bakabanza ribu ikabagenda hari hari ni Jean d'Arc ni unakurira shemye gisange muri ibi ariko hano wakwibaza burete gato umbe twita yaje gukorwa n'umunyamabanga nshingwa bikorwa umurenge wahe wa Jabana bwana rwa Mucyo Rudde Gonzague yanditse ngo iki noneho buretse umbe iyi twita irimo kunyomozanya n'iyakozwe na se na message yoherejwe na Kamanzi Semigabo Janvier rwa Mucyo Rudde Gonzague yavuze ngo kugeza ubu amakuru dufite kubera bwari bwije cyane bacumbikiye mu murenge wa Gatsata bukeye uwari ucunze umutekano ku murenge abagira inama yo gusubira mu murenge wa Jabana bagatanga ikirego kuri ribu twarakurikiranye dusanga ntibigeze bahagera turacyashakisha aho abana baherereye ikintu kikugaragariza ko afite imyaka ingahe imyaka imwe se ahubwo se urabona aba bayobozi bo bafite umutima utabara abantu bari musi urabona byimana bafite umutima w'impuhwe kuri bo ngo itwita isa nkaho idahuza buretse gato umve noneho message ya Kamanzi Semigabo Janvier yahise yandika ngo no
urabona ariko o yashyizeho kuri iyi message yashyizeho o nka 400 no oya bijura bisoma no abana baraye ku kagari ka Nyamugari niho babacumbikiye bukeye imodoka y'irondo iraza kubafata kandi nuwarurinze ako kagari mu gitondo mpageze uwaje asumbura aje uwaje asimbura waharaye nasanze nawe ikibazo akize urumva ariko kora nabikora nubaje gikurikiranye inkuru ahubwo bihutiye kubacyura kuko abana bavugaga abapolisi bajyaga baryamana nabo bihutiye kubacyura batazi ko nabazanye nabanje kubakorera record nuko ngo bo bahise babajyana hari abapolisi bajyaga babasambanya bageze ku kagari abantu barashaka kuburizamo icyaha barashaka gufata abantu bagende bazinzike hejuru y'abanyamabi babarizwa mu nzego zimwe na zimwe n'abanyamabi so hano rero turasaba iki icyambere hano turasaba urwego rw'igihugu rw'ubuyobozi cyangwa mu Rwanda RIB ko rwagombye guhagurukira iki kibazo mu maguru mashya ikindi abayobozi nk'aba bajenjeka harimo Gitifu icyambere kiriho abantu ariko reka nkubwire buriya ntabwo Gitifu wo muri Gasabo nshobora gutera ntabwo bavuga ngo ntuzaho bari kubera ko na shebuja cyangwa se nyirabuja buriya naba ariyo miterere ye mukanyuraza kubona ko reka turebe umuntu ku nshingano ze wowe uri umuyobozi abana ntuzaho baraye umunyamakuru agiye kumenya ko abana baraye hano ikiriho hano ni kirero icyo dusaba ni RIB niyo ugomba kwinjira muri iki kibazo kandi ubundi mu nshingano z'umuyobozi yakaba yamenya ngo abana baraye hano niba banataha barimo kuvuga ibintu harimo iby'urumogi harimo ibyo kuba barasambanyijwe barasambanya bagira gute byabaye nk'umuco ubuyobozi rero ntabwo bugakora bugakora ikintu busa nk'aho urimo kwikira igitabo ariko ribi ariko nge hari ikintu numva kinarenze ubwenge bwanjye hari ikintu bagombye gukora bagombye direct bajya ngo kuri Isange One Stop Center ubundi niko bagiye kwa muganga utararakara baca umugani mu Kinyarwanda Celestite aha ngaha bakwibaza ngo iyo aba bana baravuga ngo babasambanya ngo hari uwavuye amaraso ari ukanka ibintu ngo nibyo bahawe ubwo nabari abakobwa mu buzima ibi bintu birambabaje cyane cyangwa se igihe baba kukumva ibi bintu birambabaje ku buryo utakumva ntugeze kuma ko haraba ngo yigeze kuva amaraso ngo ari ukanka ngatagirwa n'abaturage baravuga ngo uyu muntu ngo niba nabyita nk'inyamaswa niba nabyita ubundi ijyana ahubwo icyo gihe bigenda gute ababikoze niba bari hafi aho ngaho kandi wumva aba bari mu bitugara abapolisi so bivuze iki rero wenda tuve ku nkuru kugira ngo tujye ku nkuru nyinshi tuba dufite inkuru nyinshi wenda tukagenda tuzitindaho ngiye ku ruhande rwanjye sinzi niba tuzahugura abayobozi kugira abayobozi nabo bameze nka sinababwiye tufite abayobozi bamwe na bamwe bameze nk'abadafite ubwonko uyu munsi inkuru zacu ku bantu benshi tuza ntabwo ari ukwibasira nk'uko bamwe bivuga ziraza kugaruka ku Gitifu mbwira n'uyu Gitifu muzima utazi ko agomba mu gihe abana bahohotewe bafashwe n'iki bagomba kujyanwa kwa muganga badakarabije ko batagira ahubwo ngo nibagire umuryango yabo none mwebwe ngo mugiye kubajyana kamunyi wabo murabagenda se mwabanje kubakorera wumva ko urumva neza ko barahabwa urumogi urumva neza ko amazina abantu barabazi mwe muricaye gusa ariko hari ikintu utarimo kugira ngo ufite imita ahubwo buretse gato hari ikintu navuze bishobora kuba utacyumvise neza Janvier yavuze hano nuko ndi kumuhamagara ntanyite wenda mu nkuru ubwira nasobanuye urumva neza kumuhamagara oya hano hari message yanditse ivuga ngo abo urumva neza abo bana imodoka y'umurenge niyo yaje ibikurira ku kagari ka Nyamugari y'umurenge imodoka y'umurenge byumvikana mu gihe Gitifu avuga ngo twarakurikiranye dusanga ntibigeze bahagera turacyashakije abo bana abayobozi nanone ibintu bya bindi nk'umwana wundi abishya inkonda bamwe bajya kubeshyira kuri twitter ya modoka y'umurenge dufite abayobozi nimba bafite abaturage bakoresha ngo bagire ibyo ibitekerezo bakeneye kugerageza Rwamucyo nakubwiye ngo kuva Gasabo ifitwe n'uriya muyobozi Deya umeze kuriya n'abagitifu be bameze bakagombye kumera kuriya bagi gatatu bajabana gira gatatu ubu gatatu rero naho hari umuturage wahaye itangazo watubwiye inkuru y'igihe yari yarajengerejwe n'abanyerondo baramushimuse mu muryango we ntuzafungiye undi muturage uretse gatoya undi muturage baraza basanga botike acururizamo ni haba basanga ari hanze agiye koga yambaye bucukoba bajya kumufunga yambaye bucukoba ngo basanze yarenze ku mabwiriza
nabwo bamujyana bamuhondaguye yabaye impere ndibaza ngo ibintu bibera hariyo wagira ngo ni Sodoma na Gomora ariko si na Gasabo si Gatsata ariko reka mvuge Gasabo yose ni kimeze nkaho harimo ikintu kiswe umuzimu tugende ku bagitifu none ako ngiyewe muri sijyana n'abagitifu ubushize naravuze ngo wasanga ruko ya mahugurwa yo guhitura abayobozi atakibaho amahugurwa ariko amahugurwa ni iki ariko ndamubwire rero cyangwa mu mushyikirano bakagenda reka nkubwire buriya mu mahugurwa bacungana na ya nyama nziza barya muri hoteli za yaba pranga ya misiyo babasinyira urumva bakagura gashuri cya sentire yabo bameze nkaho bavuniye ibiti mu matwi cyangwa bakava kugira ngo nuko ari guti nyuma yabuye impanuro z'umukuru w'igihugu zigaragaza ngo mu gihe rero twakifite abayobozi bateye gutya biragora ko twazagera kuri za nshingano umuyobozi akora akunda guha abayobozi kugira ngo nibuze bakore bagere ku nshingano zose ikintu kimbabaza ni igihe bakoze umuganda cyangwa ari mu baturage bagatera yandirimbo imiyoborere myiza tugendana ariko ndanabikunda ndabarabyiririmbira ni imiyoborere myiza bagendana ariko batashyira mu bikorwa iyo miyoborere myiza tuve sigitifu ateranye uvuga utazi ibibera imodoka murengera njyana ntabizi irafatarwa ntabizi akagera kuri Twitter gutyo reka twerekeze kinyinyi oya twerekeze umurenge wa Kigali reka tubaze tugende ku bagitifu ture ku muruzire bana na bagitifu kapo kubanga byumva ariyo cyo kuvuga ngo gisanye niyo twibaze cyane terezo kubanga ariko na turebere gitifu wakubiswe no turebere niba ese abaturage no nakubitwa nabana silver plate umubarire na cyangwa agenda karagwa gitifu kugeza ubu kubitwa nabana ese ariko gira ngo ariko kubitekereza gitifu gakubitwa nabana wende ushobora kubivuga ngo abana yanjye we ushobora kureba kino kiba ku kavuga ngo ni ingagara cyangwa ni kavuga uti hano ndabona karimo kabisa ikintu kitwa twatera kigori kiri kuvugwa mu bayobozi buriya oya ubundi twari tumenyereye abayobozi bakubita abaturage ariko noneho abaturage bamaze kwisobanukirwa baravuga bati noneho natwe reka tubatakira ikibakwiye kubita natwe tubakunda noneho tekereza bwa mbere bafashe imodoka ye barayitobora amapine se ariko mu ijoro rya bonane ya 2021 ariko usanzwe hari mu mata hari ikintu biba bitanu iriya ni mesaje ikomeye cyane iri niba baje bagapfumura imodoka yabo n'ubushize bamukubitiye muri mudugudu wa ntuze hari na Norvege ariko ni igitifu murenge ibyo byose bimubera aho hantu hamwe n'ejo bundi arongera akubitwa arakubiswe ubuse gitifu wa bite reka dukurikire ku cyumweru kwa turi mu buruzi umuntu gitifu akagari wakubiswe n'uwo murenge noneho ikintu gitangaje ni uko abana ubu ngubu ntakubeshye barafunzwe barimo kubashakira ibyaha dufite abayobozi batakubwira cyane ariko nabyo abana nyine bagomba kubikurikirana ariko ubundi umuyobozi ariko hari ikintu abantu batabona ni ngombwa ngo gitifu umurenge afite gitifu ikintu cyanaga ukuntu usa n'ibizi ari umwe mu bagitifu bakora witonda udashobora kugirana nk'abarokore yitwara nk'abapadiri aho ariko utageza kugira ngo noneho ijambo yambwiye nkumva kuko yakubiswe nkuko abaturage babivuga ati usibye ko bansagari bakamfata mu mashati urumva ariko hari ikintu utabona buriya gitifu ni umuntu ukomeye umuntu uyobora umurenge ngira ngo ni nayo mpamvu leta yagize gutya ibaha imodoka kuko nta kuntu gitifu yobora umurenge ngo ahabwe rifuti n'umuntu utwaye igare icyo gihe aba aciriritse agendana igare ariko ashobora kuba rigenda hari irye igihe rero gitifu agomba kuba afite titire hamwe avuga ati hagomba kuba iki kigahita gishyirwa mu bikorwa uko wabisasira kose reka dukurikire inkuru tugaruke mu kanya ariko uko wabisasira kose bazirunge zange z'ibisogo ahubwo si kwa bana bahuriye hehe kuburyo bajya kumuka abatarakurikiye inkuru reka bakurikire numvise gusa ngo bakubise gitifu ariko kuko si n'ubwa mbere bamukubiza n'igihe bamukubitiye hari haruguru rero sinakubwira ngo naba mbizi si ubwa mbere bamukubise pe amakuru y'ikubitwa ry'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali yamenyekanye ku mugoroba wo kuri iki cyumweru tariki 7/3 umwaka w'ibihumbi bibiri na 2021 ngaho yakubitiwe na Norvege mu mudugudu watujwemo abakuwe mu bice bitandukanye byafatwaga nk'amanegeka aho uyu mudugudu ufatwa nk'umudugudu w'icyitegererezo mu mujyi wa Kigali
ku murongo wa telefone bamwe mu baganiriye na BTN TV bagaruka ku cyatumye uyu munyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Kigali akubitwa na bamwe mu bana b'urubyiruko batuye muri uyu mudugudu. Umugitifu yafashe uwo mwana aramubwira ngo ko nta gapfukamunwa wambaye. Umwana aramubwira nta hantu kure ngiye gukatira hano njye mu rugo mpite nkambara kuko ni mu mudugudu ntabwo yari yigeze arenga kuri robine. Ahita amubwira ati ngwino hano. Umwana aramubwira ati se njyewe kumfashe. Nyine yahise amufata mu mukandara andi urumva umwana w'umukobwa kumufata ikariso ugahita uyizamura hejuru iki n'iki ibintu byose yahise abishyira hanze nyine yamwambitse ubusa. Umwana aramubwira ati se kunyambitse ubusa mu muhanda nuko nambaye agapfukamunwa musaza w'abaraje asanga yamwambitse ubusa ku muhanda. Noneho Gitifu aramubwira ati njye ntabwo namurefura atambaye agapfukamunwa. Musaza we agakubita akaboko akavuga ati rekura mushiki wanjye kwambara agapfukamunwa. Noneho mushiki we ahita amwishikuza aramubwira ati ndekura ntujye kwambara agapfukamunwa ntabwo wakomeza kunyambika ubusa hano hantu. Amwishikuje musaza we barirukanse nyine. Noneho Gitifu abirukanka nyine undi muhungu arabitambika. Mwari muzi ko ari umu ari Gitifu? Twari tubizi ko ari Gitifu. Noneho abo bana barataha batashye babonye bataje kuhafata kwako biga ejo mu gitondo bajya kwiga nyine. Gitifu yabasanze mu ishuri nta n'umubyeyi yabwiye abasanga mu ishuri n'abadaso biwe abakura mu ishuri abajyana kuri polisi n'amapingu kimwe. Ibi byatumye tujya muri uyu mudugudu wa Noruveje kugira ngo twifatire amakuru y'amashira kinyoma. Bamwe mu baturage bavuga ko badashobora kugira icyo batangariza itangazamakuru ngo kubwo impamvu z'umutekano wabo ngo dore ko abo mu muryango w'izi nsoresore nabo bashobora kubiraramo gusibye no kuba kubita bakaba banahatakariza ubuzima. Bamwe mu bemeye kuvugana natwe nubwo hari umugabo wari wambaye imyenda ya kostimu yagendaga abuza abaturage kugira icyo badutangariza batubwiye ko umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ngo atari bwo bwa mbere akubitiwe muri uyu mudugudu ngo dore ko muri uyu mudugudu hakomeje kugaragara urubyiruko bafata nk'ibihazi. Numvise gusa ngo bakubise Gitifu ariko ko si n'ubwa mbere bamukubiza n'igihe bamukubite hari haruguru rero sinakubwira ngo naba mbizi ubwa mbere bamukubise pe. Njye rero hano harimo abana mbona bafite imyitwarire batari beza ariko si bose umukobwa umwe atukisha bose natwe baduha isura mbi usanga batwandagaza mu buryo butari bumwe ntabwo ari twese. Ariko amakuru nabonye nanjye nari nzamutse mvuye mu kazi kanjye k'agataro nsanga hano hari abantu benshi harimo umukobwa uri kwisararanga cyane ari we bavuga ko yatutse Gitifu nsanga nyine bamubabaje bamututse ntago mbizi uri bubaha amakuru wundi mu bari bahari nabo barayatanga. Ariko hari n'igihe Gitifu bigeze kumutoborera imodoka hano kuri Bonane byagenze bite? Njyewe nari iwanjye ariko ntago ahantu nkunda kujya ariko ibyo bintu narabyumvishe hariya muri za ngo niho bayitoboreye abo bana. Ariko ibigaragara hari abana muri aya mataje bagerageza kwitonda ariko abandi bakaba ari ibisare bazatuma n'abandi babigenderamo kandi abandi bitonda. Noneho ubona hakorwa iki kugira ngo abo bana bagire indangagaciro za kimuntu bareke urwo rugomo bareke kwigira ibihazi nk'uko bitubwiye? Nikada ubwo abayobozi nibo bazifatira ingamba twebwe ntabwo twabimenye. Ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge Bwana Niyibizi Jean Claude nawe yavuze ko atakubiswe n'uru rubyiruko ngo ahubwo icyabayeho ari uko bamusuzuguye ndetse bagashaka no kumuciraho imyenda. Ko abantu nyine bakabye inkuru ntago bankubise nk'uko babivuga ariko nanone imyitwarire bagaragaje imbere y'ubuyobozi bari buhari yo kubahuka ubuyobozi kubera ko buri mu kazi icyo ni icya mbere turagenzura ishyirwa mu bikorwa ry'amabwiriza yo kwirinda korona abambaye agapfukamunwa social distancing abakaraba. Haboneka umwana wagaragaye atambaye agapfukamunwa avuye aho batuye ye mu muhanda musaba yuko agomba kugenda akambara agapfukamunwa. Arasuzugura agaragaza yuko badashobora gukambara ko yigire ku muhanda ese kugiye guhura n'abantu kubera icyo utambara agapfukamunwa kandi uvuye iwanyu. Arasuzugura avuga yuko ubuyobozi nta kintu buvuze nta buyobozi buhari
noneho wenda nagira ngo wenda nta nubwo nzi ariko ndumva kugeza iki gihe nta muntu n'umwe utazi ko kubariza amabwiriza yo kwirinda icyo cyorezo ari ngombwa ntabwo byari kuba ngombwa ngo nuko ari executive ako abandi bayobozi babo barabwira ati iyo ngwe ni executive arimo arakubwira ibyo ugomba kuba wubahiriza mu nyungu zawe genda wambara agapfukamunwa barabyanga rero yitera hejuru yabaye ngombwa ko dushaka kumufata kugira ngo tumushyire ku ruhande tumwigishe arabyanga tangira gushaka kumufata mu ijosi kuvuga rero ibi ngibi ni ukubaha uko ubuyobozi uretse n'umuyobozi n'umuntu uwo ari we wese umuntu ukuruta ukwiriye kuba umwubaha nta nubwo ari ukuvuga ngo ni umuyobozi tumubajije ku kijyanye no kuba mu ijoro ryo ku itariki ya mbere 2021 ubwo bari bari mu byishimo bya bonane ko hari abamutoboreye imodoka n'ubusanzwe muri uyu mudugudu aya makuru yo yayemeye nta gushidikanya byabayeho n'ubundi twari turi muri enforcement yo kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo n'ubundi aho ngaho harimo urubyiruko rumwe ntabwo navuga ngo ni benshi ariko harimo bamwe ubona bafite imyitwarire mibi itari myiza ariko nanone ukora assessment ugasanga biraturuka mu miryango yabo mu babyeyi babo nabo ugasanga bafitanye amakimbirane baravuga rero ngo uwiba ahetse abayigisha wo mu mugongo uburere buruta ubuvuke nimba ababyeyi ubwabo batumvikana urumva ntabwo bagira uruhare mu kugira gute mu kuba bakwigisha abana babo icyo gihe rero n'ubundi twakoze ubwo bukangurambaga kugira twari mu gusoza impera z'umwaka urumva ko nta celebration yari yemewe ariko ukayikorera iwawe mu rugo utagiye gusohoka kugira ngo wegerane n'abandi icyo gihe rero byabaye bo bakoze ibinyuranyije n'umurongo wari uriho bajya gushaka kuza mu muhanda kandi baza ari group byabaye ngombwa rero yuko tubabuza bamwe bagira agresiyo ku buyobozi bwari buhafi kumwe n'inzego z'umutekano icyo gihe byabaye ngombwa hari abo dufata hari n'abaraje kuri stade icyo gihe ariko mu gihe twabikurikiranaga kubera ko hari n'aparitse imodoka bamwe muri urwo rubyiruko nyine navuga ngo rubi baragiye imodoka yanjye bayivanamo umwuka amapine yose uwabikoze oya ni pine imwe twashatse uwabigizemo uruhare twahise tumubona kubera ko yahise asa nk'ucika icyifuzo cy'abaturiye umudugudu wa Noruveje ndetse n'abawutuyemo ngo ni uko urubyiruko rwaho rwakagombye kuza rukajyanwa mu bigo ngororamuco ngo kubera yuko banywa inzoga n'ibiyobyabwenge birimo itabi ry'urumogi bigatuma ababana bagenda baba ibihazi n'aba babyeyi bimukanye ngo ari bazima kuri ubu bakaba bafite impungenge z'uko benshi muri bo bamaze kwangirika BTN TV mu murenge wa Kigali wo mu karere ka Nyarugenge ndi Ndahiro Valensi Papi murenge wa Kigali ikamaze gushyireho insakaza majwi kintu kiriho hano ntabwo byinshi urubyiruko imbaraga gusa hari abantu babi iyi myitwarire nk'uko yabivuze nanjye ntabwo nashyira imyitwarire turagira nkawe icya mbere ugomba kubaka burya ni inshingano kubaha umuyobozi wawe ese Celestin buriya akarere ntikamugirira neza kakamuhindura kuko niba imbaraga zigiye kubanza kureba ikibazo aho kwica gitera wicika oya buriya ariko mbabwiza ukuri aho kwica gitera wicika ahangaha ubibona mu ishusho imeze gutya harimo dusoma ubutumwa umukunzi w'ibivugwa mu cyumweru yatwandikiye agira ati Eric Mbariza Papi niba abo bana aho bagiye hari umutekano uhagije kuko hatabaye ubushishozi bazagirwa nabi nimba barasambanyijwe n'abapolisi babana boherejwe ku Kamonyi ntibari bavuje abantu reka buriya kuva ubuyobozi burimo kwihakana ko butanaza aho bari ntibize kugutungura bamwe usanzwe banajyanwa nka transit center ese ahubwo umugani buriya ese ko batwawe n'imodoka y'umurenge aba bantu bagiye ahubwo hakwibazwa impamvu bazadukorera follow up bamenye aho hakwibazwa ni nayo mpamvu nahamagaye ijambo ntiyanyita ariko binariho hakwibazwa impamvu uyu Jimmy ngira ngo ni inshuti y'ikiganiro bivugwa mu cyumweru kuko akunda kuduha ubutumwa ndetse musuhuze cyane Jimmy urumva ikintu cyo maze kubona wasanga bagiye kubajyana ho muri transit center urwegotekereza nawe none se nimba ubuyobozi burimo guhaka hanyuma se niba ari umuyobozi burangirira ku murenge wa Jabana gusa erega kenshi ikintu tumaze kubona iki kibazo ntabwo kigomba kugarukira bakunda gusasira ibibazo bakagaragaza ibyiza ariko ibibi ntibabigaragaza ubundi gasaba imeze tujye tunavugisha ukuri
gasaba imeze nk'idafite ubuyobozi ewa mu buryo bweruye hanyuma buriya nta buyobozi buriho gasabo imeze nk'idafite ubuyobozi mbivugiye kuri izi mikoro kubera yuko kugira ngo wemere ukuri kwabyo ndaza kukwerekeza Kinyinya twari tuvuye mu murenge wa Kigali nari nkubwiye nti biriya bintu ndabibona mu kimeze gutya uriya mudugudu hakagombye gushyirwaho ikintu cyihariye ariko ko batigeze bakubita rutubuka hari nta wari ushobora gukora nta wamuhugira cyangwa abaturage nigeze kumva rutubuka na Osigali gahanga ngo nyamara ngo mu gitifungo tuzamukubita ngo aragende nyine mbyumva n'abaturage ndavuga ngo ubundi tugomba kumenya ngo umuyobozi agomba kuba ariko se niba bigeze aho umuyobozi akubitwa n'abaturage noneho n'abana ibi ni agasumburutso rimwe rimwe bikaba kabiri imodoka ikava mu myuka ku bayobozi ibi bivuze iki ubundi umudugudu nkuriya hagomba gushyirwamo ingufu z'umutekano kuko haba haratujwe abantu baturutse imihanda yose noneho ko hagitifu irondo ry'umwuga ryakubise gitifu rihari yahubwo si imodoka ya gitifu imodoka ya gitifu bayitoboye iryo rondo umbwira ridahari nini nuvuga irondo ujye ushyiraho bihwanye wandike amahinga tuvuge ko ari gitifu idashoboye tuvuge ko abaturage badashobotse gitifu arashoboye cyane pe niba ari n'abantu bakora n'ibizi gitifu arashoboye pe noneho mu bwitonzi bwe n'ubushishozi kandi icishiriza make nimba bamuziza akacisha make ubwo hari abajyane abatuye muri uriya wa mu gitifu wakubise gitifu w'akagari ni wowe murenge ariko ni mu burasirazuba se muri no se hafi ya Rwagitima za Gatsibo ngira ngo hanye muhura babazanye gitifu wa muhura ajye kuyobora Kigali kugira ngo nyabako akubite cyangwa se bazane gitifu wa Cyanzarwe ayobore mu murenge wa Kigali cyangwa bazane wa ntuze wa hari ugiye kugera mu Bugesera umwe yigeze kugera nibizi ntiyarakwiye yakubitaga abaturage noneho rero n'abayobozi agakubita kutabamenya nawe agakubita nawe agakubita buriya rero gitifu hari ikintu kimwe maze kubona nibizi si yaravuye mu murenge wa Kanyinya yaravuye Kanyinya niwe muntu wavuye Kanyinya nta nduru nta rusaku rw'abaturage bose basigara barira bavuga bati kuba tubuze n'ibizi biratubabaje cyane wasanga rero buriya yarazanye noneho yabangwa ni igipadiri cyinshi hanye ntabaze nk'umupadiri nta kuntu wayobora abantu babaye hano urabona urenze kuri noneho bariya abana mugani nimba bafite oya bana ariko bano bana uyu mudugudu erega buriya ko bana benshi batutse hano za Kiruhura niba n'abana n'ubundi bakuriye ku muhanda byanga binoga niba kandi ariko gukurira ku muhanda ntabwo bivuze buriya baravuga eri nta nubwo bivuga ngo urere buruke my friend none birakomeza kuvuga ko urubyiruko ari rwo rwibasira imodoka noneho abana abana abaturage batuye muri iyi midugudu kugira ngo wani nkarudi abaturage batuye tekereza kugira ngo abaturage batuye muri iyi midugudu batinya kuvugana n'itangazamakuru kugira ngo abo muri iyo miryango y'abo bana batabagirira nabi ariko urumva ni ikibazo cyo hari ikintu wakwibaza wakwibaza ngo ni imodoka ya gitifu gusa cyangwa n'izindi muri rusange hari abandi bantu bahohotera buriya nta nuko buriya rero reka arya basigara abakozi b'umujyi n'iryo kwa ngo nabakarere basigara b'umujyi n'iryo kwa ngo emi ngabo nziza atakwa nyiri umukozi wa Nyarugenge reka Peter Sylvain gisa sari cyakora ntacyo azakora hano hantu namuhindura muzanire hari ikintu ushobora kwibaza hagati uvuze ngo ninde uzagira icyakora niyo mujyi ntacyo azakora kubera iki kuki ntacyo azakora aha saha mbivugiye ok reka twigire inyakare noneho tugiye kuri gitifu w'umuryi yageze aharyirimbi tugiye mu burasirazuba mu karere ka Rwamagana abaryi baraguye gitifu wa nyakare noneho yankuyeho burundu iki kibazo mufukira kizi agomba kuba akizi kuko n'akarere karakizi iyo ritari rya leta ni rya paruwasi ariko mwambare uyu munsi tukaza kwivugishiriza umusaza ariko ndibaza ntari y'uburasirazuba ibibazo byayo bizajya bikemuka ari uko biciye kuri guverineri nituza kujya mushikiri noneho uraza kumira mushikiri niheho muri kiri yapfu gitifu yafashe itsinda ry'abantu batanu koperative yahaye ibyangombwa n'akarere yari yarayibimye itunganya cyangwa igura ibikomoka ku rutoki kuko niwo murenge wa mbere mu burasirazuba ugira urutoki rwinshi gitifu afata itsinda ry'abacuruzi batanu b'abakire nawe arimo aryandikira igipapuro arajya ati iyi niyo ko ati mbaye cyangwa cy'agateganyo cy'umurenge cya koperative cyo gukora kugira ngo bakuremo yandi y'abaturage abaturage bati nibo ko ari twe dutanga mituweli dutanga ejo heza abo bakire gitifu ni uko arimo batanu ari muri abo batanu akarere bati turaje turebe ikintu dukora abakire bangahe
Abakiri batanu. Ubwo niba ni nawe wa gatanu. Ubwo nubwo ngo abo nabakozi ba Gitifo mukusanyiriza. Umbwire nawe. Ntabwo ibintu bibi. Tuzi twerekeza inyakariro. Umbwire muri cyaba ryibaraguye. Narinze abayivamo mayobozi baryisima. Iki gifu ni gitobo. Bakarya beto. Cyangwa ibiti nabyo bajye babitega. Yewe n'abaryi ibiti. Bakagira gute? Tekereza umuntu ari beto. Igifu kigakomeza kigasa. Nise bwana bakora imihanda bene nisoro n'ubwo babona. Narya. Shareka mu bwiro. Arya beta konyo na esansi itwara intuza ahubwo. Harya ngo turi mu cyerekezo kanga. 2025. Azaba amaze kurya marimba nga. Urana nze muza kubuza za marimba kugira nzanye. Harya ari no. Ari no kugira kugira. Merutse kujya gushingura. Harya za namagozi. Merutse kujya gushingura. Zana babye. Celeste. Najya kujya gushyingura mu ngororero noneho rero buriya abanyamakuru ntabwo tuyakinze na kamwe umuntu arambwira ati mbaza nyine amateka ukuntu iryo rimbi ryabayeho uravuga ati umuntu uyobozi washyizeho rino rimbi niwe muntu wa mbere bahise bashyingura noneho bintera sinaribaje yagiye mu nama avuga ati hano uyu musozi tuzi ngo kire rimbi ahita apfa none abaye niwe wari gushyingura noneho rero niwe muntu wa mbere bahise bashyingura uyu nawe ko yagurishije irimbi sinzi ubwo ngo ugaho azamushyira nawe nuko ikodesha ariko nawe mwijwi rye aravuga ngo mwiyavuga ko nari gurishije kuko nari kodesheje ayo mafaranga yagiye mu mufuka uwe wa intuza yari y'ibihumbi bisaga 300 ariko ngo yabanza arasanga koronome ariko n'igiti fuka muri koperative ngo yashyizemo 15 160,500 kandi urumva ashobora kuzaryongeza imyaka ese hano uribaza iyo urikodesheje amafaranga bakuramo barayitwarira reka dukurikire inkuru wasanga ari n'imbuto za Gitifu twerekeze nyakariro tugaruke mu kanya abaturage bakoresha irimbi rya rusheshe riherereye mu kagari ka Bihembe ni mu murenge wa Nyakariro w'akarere ka Rwamagana mu burasirazuba bw'u Rwanda gutaka kurira no kwihanagura amarira ubu noneho ngo nukwicara bumiwe nk'abana b'imfubyi nta kindi kibatera uretse agahinda kuko buri muturage yaragiye yitangira 5,000 bishyiramwe mu rwego rwo kugira ngo babone irimbi rusange bazajya bashyinguramo ababo badakoze urugendo rurerure ibi bikimara gukorwa ariko ntibyamaze kabiri kuko iririmbi baje gutungurwa no kubona ryaratangiye gushyingurwamo ariko nanone n'abarihingamo bagakomeza kugenda biyongera hahingwamo igihingwa cy'amatunda ndetse bikavuga ko ngo hateganywa no kuzajya hahingwamo ibindi bihingwa bitandukanye birimo icyitwa macadamia bamwe mu baturage batandukanye baganire na BTN TV ku murongo wa telefone nabwo bafite ubwoba bavuga ko ngo bamererwa nabi cyangwa ubivuze ngo ashobora gukurikiranwa baravuga ko ngo iririmbi ryariwe na Gitifu cyangwa se umunyamabanga ashingwa ikorwa uyu murenge wa Nyakariro afatanije n'abayobozi batandukanye arimo w'akagari ndetse ngo na goronome nk'uko bo babivuga aba baturage barabishimangira batarya indimi bakabivuga bivuye inyuma ndetse bakanagaragaza amafaranga ngo agera ku 500,000 uyu munyamabanga ashingwa ko rwawe w'umurenge yabaririyemo afatanije n'aba ngaba mugiye ngo kizagera ku myaka 2 ubundi ngo yamara gusarura rikakomeza gukoreshwa cyangwa se bakaba banakongera amasezerano ngo kandi hatizwe kuri konte y'irimbi 160,000 gusa gera perezida rirarimbi bahinga bimeze bite inama y'injyanama tubajije Gitifu akagari atubwira ko ari bari ku murenge babitanze wandika raporo y'inama tuyohereza ku murenge imyanzuro yacu twaravugaga ngo ni iririmbo ry'abaturage be batanze contribution yo kugira ngo bagure irimbi noneho umurenge ukaza kuritanga nibaha agaciro byibuze n'ubwo bitemewe nibaha agaciro abaturage bashyire amafaranga kuri konti y'irimbi nabyo barabyanga umwanzuro twerereza umwanzuro raporo umwanzuro w'abajyanama ku murenge umurenge wanga kudusubiza wanga kudusubiza nibwo byageze nyuma meya arabimenya meya mutegeka bategeka ko bagomba kubikemura hanyuma Gitifu yaraje n'ushinzwe irimbi bifatira imyanzuro yabo bifatira imyanzuro yabo ibyo ari byose tubona hari indi ntambwe bateye ariko muri make ibyo bakoze bashyize amafaranga 160,000 kuri konti y'irimbi bavuga yuko bakodesheje ariko
nta wundi muntu navuga wenda bigize mu ruhare byageze ubwo nagaragize gitise y'umurenge nzishashya ahubwo rishyingurwamo cyane kuko twarababwiye ngo irindi kuko baritwazaga ngo ariko byamaze kumenyekana ko umuntu wahinga ari yabahaye ibihumbi 500 ariko yari yarasigaye cyane mu birumvikana ubwo rero muri make ntabwo byagenze neza byageze nyuma gitifu aba nk'aba mwambwiye n'abanyamikere mesege nyinshi yambwira nabi ndamubwira nti ntabwo ari byiza kuba wanuka kuko ngiye nari ndi mu nshingano zanjye zo gukurikirana ibitameze neza yaritanze arikodesha aje kuyikodesha amafaranga ariko yatangiye kuko nari nasabye arigurisha arangije yumvise ko bitari gusakuza bakora inama y'inama y'akagari iraterana ariko iterana noneho bemeza ko bamuha batadashyira amafaranga ijana 300 kuri konti y'ibindi gusa ariko amatunda yaracyarimo aracyahenzemo ngo bakosize amatunda kuri ubwo ngo niko byanditse nuko barabiriye we ari gitifu akagari n'ubu murenge ntabwo none bose barimo bose barabiriye babaha amafaranga nyuma y'ibi bibazo byose twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Nyakariro bubivugaho no kuba bushyirwa mu majwi mu kuryiririmbi umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge bwana Muhigirwa David ku murongo wa telefone ati ese abo baturage baba bafite bimenyetso ki niba koko narariye iryo rimbi atahubwo nari ngize ngo ugiye kuvuga ko narikodesheje niba se ntabwo twakoze birashoboka ko komisiyo dushobora kuba yarabakiriye kuko wabihizemo nagiye gukemura ikibazo bambwira yuko bumvikanye kugira ngo uwahinzemo abishyure ubukode ubwo wenda wasanga ariyo ayo mafaranga si iki kibazo kivuzwe mu murenge wa Nyakariro ku banyamabanga nshingwabikorwa usanga ari abaryi bamwe kugeza n'ubwo noneho ahubwo icyo wumva gitangaje ni ukugeza n'aho mvise batangiye kuzajya baryirimbi ibintu bamwe bibaza niba ari uko aba bayobozi cyangwa se abanyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge ngo bashyirwaho ntibatorwe aho abaturage kenshi bagomba gutaka batakamba ariko ugasanga nta gisubizo bajya babona i Nyakariro ni mu karere ka Rwamagana mu burasirazuba bw'u Rwanda ku nkuru ya Remi Ingabo Nziza iri ni ijwi rya Serese ntawe irusha amaboko harya ngo mu kahe karere Rwamagana wambonye umubwira jab ariko se ko ibi bintu ntari ubitara jab ko ibi bintu ntari mbizi muri kwa jab ubundi nimba hari umumeya nzi uri active ugomba kumanuka kigera mu baturage ikibazo akamenya n'intangiriro zacyo n'igitero icyo ngicyo yari jab aragerageza ariko none se jab asa nk'urimo none ubara makuru nari mfite mu minsi ishize azaga nkufita ko abana bari mu cyo bamwe mu baturage bari mu minsi covid bivuga mu buryo bweruye ni inzi bacyuho ni inzi bacyuho se twayifata nk'inzi bacyuho ni ukuvuga ngo bamwe basa nk'abafite ubwoba ko batazagaruka mu nshingano bagenda biguru ntege gutya gutya ariko rero hari umuhanzi wanditse kuvuga ngo isi yabaye nk'umusinzi ngo yataye umutwe ngo uradandabira ngo kuki ngo isi se isi yabaye nk'umusinzi uradandabira isi yarahindutse ayi wewe isi yarahindutse ariko mwamba bariye tukavugisha gavana tutarava imushikiri tuba tuva imushikiri tuve imushikiri tubone kugaruka Kigali none tumuvugishe niyemera kuvuga mufuruke ariko mufuruke ntari bityo iki kiri abagavana abagavana nemera ese ubundi ubundi basanga nadukurikiye ugira ngo reka birashoboka buriya abagavana ariko akanini kuri wowe abatoneka gute twigeze kubatoneka guverineri wa mbere ni mufuruke Fred ariko manota akajya kuyasangira na Gatabazi mu miyoborere na Gatabazi niba Gatabazi ariko afite uturere duke kuko ugiye mu kibazo ni uturere ni umubare w'uturere ariko gitinya umuyobozi gitinya umuyobozi ushobora kubwira ikibazo mufuke tumuhaye 95% na Gatabazi ja 93% barushanwa akantu k'agace kamwe baregeranya aho ngaho no gutoranya wa mbere noneho tugahita kwa Munyantwari Munyantwari we twama nka 30%
Alphonse. Oye, mwenye nguwa tukwa mwa milongu nani kuijana? Oya. Alice, tukwa mwa... Milongu nani natano? Mwenye nguwa tuminane natano. Aya, tuza mwa milongu nani natano, ya shize Rubavu kumurongo. Oye, nuni se Rubavu ni ba... Nanuzo. Rubavu na Rutsiro na... Na Rutsiro, na Nyabihu. Na Nyabihu. Nibwo ayatana azajya ngororera buri hari amatiko nawo ariko ubona njye buri no ngoro n'amakomeza kugira naho ariko naho twajya mu majyepfo ariko kamanga kayite si arise ariko uziko ntuzo kurya ku bya covid uziko uturi tuno twandura cyane n'uko majyepfo gatarewe arise iyo akora nawe arise ariko yaragowe reka nkwereka agorwa arise reka tumwe agorwa 18 ntacyo ha eh wowe cyamwe umutwe Chakwa mungi turamu wafise Umusi Umungi Umungi yari mwere sheke Ulamu wazisubwane Ulamu wazinyini Anuhaja anuhaja yasuwe batura jichanga wakura nyumuganda da Harahari Yari gamuri imi Hariko Oye Ali Hapi Nimamu ya wazi Nanamura mwana Nanungu wajia sumona kumuni Njema ya rubi njisa mwana iteka yiri Anja na mwana kuchivazo wachabri nyane Iteka mwana yiri mwuri bja vigani na mwana yiri wabari mo Na wali mariko araho ntacyataye. Kayitesi reka nkore kwa go. Eh. Kayitesi yaragowe. Nta kuyobora intara ngo uyobore Nyamagabe. Uyobore Ruhango, uyobore Muhanga. Umufite ibibazo byinshi. Ni ahandi twabonye umutayimo wa gwingi. Akagore. Ugasanga daimoni wa gwingi. Hari kintu uzikora nasi yana kuzi kugira ngo amaje yepo. Ubundi harya abakubereni niba bahamita. Ariko Nyamagabe bimaze gutera. Ariko utekereza. Oya tekereza ku president of republic tekereza kuri burasirazuba uwo majyepfo nti munyarwanda fonzi uziko akare ka Nyamagabe garuka kuba kambere kabakambere rimwe gusa kayoborwa n'Inyarwanda fonzi akiri me muri ibuka iburasirazuba ariko burasirazuba ibyo ibyo byabyeje byajyaga frete byajyaga byinjira byajyaga byinjira akarere gakora ku mpaka w'Ubugande ugaca forode ugaca urumogi ugaca kanyanga uziko ugaca karusuma no bariza None se kiri ariko hariya irubavu kugira ngo basuko ariko nabo afite akarere kaguye buriya mu bandi ba meya meya Kayonza bura nawe meya ajya Kayonza ninde bamwita Jean Claude meya ni Jean Claude se meya no kuvuga ngo ni wowe ushaka abaturage kugira ngo ugeze ku bintu bitatu kuva yiyamamaza impamvu yari bagabye impamvu yacu n'usanu bitse kizakinzovu ni wowe muntu wabemereye papa aragira ati impamvu byacitse impamvu byacitse nta muntu umudatinya gupfa ubundi reka se abantu barashari bambukanye ibyo byabwenge nshimiyoborere se nyine ariko burese nawe none se haza kugomba guhagurukira iyo haza kuba gende gatsibo ugeze angarama hari ikibazo noneho ahantu afite abandi bameye babiri batatu agomba tekereza ariko tekereza guverineri ushobora guhamagara ko ndi mu gishanga cyaha abahinzi bihari ikibazo kimeze gutya agakubwira ngo gumaho ngaho ndaje ahava nabiri hahita kuri telefone uravuga gafana abamusangaho n'ikibazo bakagiha umurongo kigakemuka ese harya uwagasabo niwe wahamagaye yanga kwitaba uwagasabo uraza kubona inkuru nageze ku karere saa mbiri n'igice arambwira ngo arambugisha saa yine narinze mpava saa tanu adashaka kongera guhura nanjye mesaje zifite manga urabyumva neza none mwarangiza abayobozi b'imirenge ubundi hari ikintu kimwe ngira ngo nisabire nyakubahwa perezida wa repubulika nimba icyo twamusaba rero twifuza ko uzise kuko n'abaminisitiri ntabwo tuzarekeye uretse gato nkwereke ntabwo abaministri na minarukirana ni wewe nkanzu kugira ngo badashoboye none se minisitri sinakwaye ingiro banza ngiye abakozi ba leta n'umurimo ishi uretse ko rutanga ntabwo nje ari gutanga icyakora gusora itangazo ryo kwari ko nje ibigira bishoboye ari kuzanya karengane kugira ngo ntabwo tuzemera ko abantu twari dukomeza gupfapfana ngo tubirebere gutyo tuze tuseke twigendere tuzadukora urutonde ubundi bagagombye gukora mitasiyo gavana mufuruke bakamuha amajyepfo gatabazi ushaka gushyira mu bibazo hahitaje ku murongo kuko wahera kuri meya wa Nyamagabe buriya yagiye buriya ubajije abahanga mu kuyobora akagera Ruhango meya yagiye ugakora Ruhango ukaza Muhanga Muhanga nawe yagiye yatayere Muhanga bakeneye ngo meya w'umugabo barebe ko abameya batatu b'abagore bazo ikibazo suko ari abameyazi baba mama ikibazo kuba abayobozi b'ubwabo batari active ikindi badakorera hamwe icya kabiri
hirya bamwe bari muri zonzego bashaka kugira ngo bagire ibyo bikuriramo barajwe inshinga no kwagura gashumi ka sentire yabo bakabeshya ngo umuturage ari kwisonga urabyumva neza kuko gatabaza umuhamagara n'ikibazo gicumba akagikemura ako kanya akagikemura ako kanya agakora follow up akahita korereza n'amafoto yuko ikibazo gikemuye n'ikiburikira nta kwije urumva ariko abandi urahamagara mana yanjye wagira ngo ni ingarigari cyangwa yuwa munyentwari itegereza kuba kare ka rubavu ibibazo bisubizwa na munyentwari meya tavuze urabyumva neza senavuze ni urabyumva neza noneho ubu rubavu hari umuturage wafashwe nimba afite ngo itabi rya superi mace urumva bafashe itabi ngo barizana muri botike rya superi mace riri aho muri botike babaje uwacuruzaga muri botike baramufata bamujyana mu kigo cy'inzererezi uwo mudamu bari mu kigo cy'inzererezi agiye kumaramo ahubwo ndibaza nimba ari icyaha cyo barizanyemo iyo ubundi iyo ni sisiteme Beatrice wari meya wa Muhanga barizanyemo meya Muhanga se ntabwo uzi mu rumba umuturage yanditse ngo ndasezeye ku mpamvu zanjye ntabwo uzi ikintu yazize uretse twumve mwaramutse neza turi mu kiganiro ibivugwa mu cyumweru igitekerezo cyawe meze neza ni mu kiganiro n'ubusanzwe ibyo uri kuvuga isi yose iragukurikiye duhe igitekerezo cyawe unatubwira ibijyanye n'ako karengane ka rubavu munaningize ngo unyitabye uri mu kiganiro abaturage n'abana be twerekeze mushikiri none utubone guhamagara gavana uretse gato turajya mushikiri ubanze wumve ibyabaye rubavu umuturage bazanye itabi rya superi mace ngo ntiryemewe barishyize muri botike ye barangiza bahita banamujyana ngo bararimusanganye baryizaniye noneho aho kujya kumufunga cyangwa akurikiranwe n'ubutabera buriya basanze pariki ishobora kuzahita imurekura kuko haba harimo na munyangire rimwe na rimwe baba baramufashe bahita bamujyana hehe mu kigo cy'inzererezi umuntu w'umubyeyi wari witunze atunze abana mwareza mukambwira imiyoborere mwiza kuki nkubwiye ko ari sisiteme Beatrice akarere ka Muhanga kayobowe n'umumama witwa Beatrice Murumuzi niwe wasimbuwe na Jackie nawe yajyaga abikora si ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo uzi ibibazo byabayeho ku muturage bavugaga ngo niwe utanga amakuru utuye hariya bita bamutwereye urumogi urabona uciye hariya kuri cya cyuzi kiri artificiel hariya ku kigo cya gisirikare hirya imbare ujya mu kinini ni ukuvuga ngo baragiye basanga niwe wabikoze bafata urumogi baragenda bashyiriwe bafata inzego z'umutekano zijya gusaka ugafata nk'urumogi ngo ngo hari urumogi icyo gihe iperereza ryanze gukora zose ari inzego zari zirimo haza ribu y'i Kigali ijya i Muhanga ijya gukora iperereza basanga urumogi nubwo bari bamutwerereye ese icyo gihe bigenda gute nk'ibigenze gutyo nakubwiye akomeza akayobora yararangira yararangira none rubavu naho umuturage ari mu kigo cy'inzererezi mu buzima Beatrice twite sisiteme beya nange hari umuntu ngo wigeze kumpanya arashaka gukira urumogi mu modoka yanjye babaga bati papi byanze bikunze agomba azafatwa n'urumogi umukobwa wongera gutiyeho urumva noneho barambwiye ko bazamufunga ubwo basigaye kugutiyeho hari uherutse kumunyandikira mesaje ngo yahawe bahawe ngo misiyo ese uwo muhigo w'umupolisi wo mu gatsata yahawe ngo misiyo yo kuzafata wasanga ibyaha bari kubakemura ku mikusanyo erega hari koperative yaduhishiranye abayobozi niyo mpamvu ituzengereje polisi bagira icyo bita uniti ya disipurine iyo bamenyekanye iyo uniti iyo uniti urayibonaho kabisa ibamo ariko urabona ukuntu mu mujyi wa Kigali muri iyi minsi ribu iri mu kazi kandi bihagaze neza cyane wasanga ariko batwerekeza mushiki none tuzi iyi Kigali rimwe tuhita tuza tujya Kinyinya reka tujya mushikire noneho tuva Kinyinya ureba abaturage barimo kurwongerwa mu muhanda Ruhango icyo nakunze Ruhango cyo kwa niboneye indaya zarateye imbere indaya cyoko meya gira icyo ukorera izi ndaya wenda n'umutanazubakira ruhango yabuze muzijyane muri studio none izi ndaya zifite imbano nicyo kintu bafite meya rwose ruhango bravo ufite indaya zifite imbano noneho ruhango icyakubwira abaturage barimo kurira bitewe n'imihanda ngo irimo gupimwa mu masambu y'abaturage biraho ibintu bitagaragara imihanda ihari ntiri gukorwa isanzwe barimo gukata indi kugira ngo tekinike yo kugira ngo reka ruhanga ibintu bihabera wagira ngo ni mu yindi si niyo mpamvu nifuza ko ntabwo ntubizi niyo mpamvu nifuza ko bahasiga gatabazi cyangwa mufuru ngo abantu banze kwibuka banze ko urwibutso rwubakwa bakishaye dore abarembetsi gishanga bazanye
baje gukora laboratoire y'ibitego sanga sikishaka kandi mera ushije bacisha amazi aho ku hantu bashije none ibi bimaze umwaka mu murenge mu majyaruguru igihe abarembetsi bari bameze nabi n'ibimogi n'ibikanyanga bihabora guverineri yakoze inama n'abaturage aravuga ati ahantu hazajya hafatwa ibiyobyabwenge bibe urumogi bibe kanyanga mudugudu na gitifu akagari bose nabo mujye mubajyana nabo babafunge kuko ibyo bintu babizi neza aho biri bihita bicika nabyumva neza ariko kubera ko bariya bagabwa n'abandi bataractive mu baturage batabasura bibera mu biro urumva ko bifitanye isano na wa mupira uterwa hari igisenyi i Rubavu se dore Rubavu uri mu rumogi bakajyana urumogi ngo rurigoma hakurya ku bwakurya ariko urahara umupira bakareresha urumogi rukambutswa bazi ko ari karere iri gukinwa amaze aho bakambutswa ariko birimo kugenda urumogi mu mupira nazabu byose ariko ugasaba nyamura tweretse umwe wafura ufata ayo mabafure ubundi ariko ndetse biriya ntibyantunguye ubundi hari sisiteme ngo y'ukuntu bikorwa ndaza kubibabwira inyuma ya mikoro ariko ibi bintu ariko ko iyi mikino idakinwa mu burengerazuba ko iyi mikino idakinwa mu majyaruguru ariko ni irembere ntihari inkuru yakoze nanone y'umusore wa bafure urumugi nyine rwuzuye urumugi rwuzuye si muri iki cyumweru tuba munyemere reka tubanze tubanze mushikiri tuhave niba hajya mushikiri handi ya koperative gitifu ashaka gukora iye gusa none umuhamagaye nta munyamakuru ujya watagize atamubwiye arangiye ngo wowe dayeri ntiwanteguje njyewe wagombaga kuba warabwiye kugira ngo agire icyo asubize ugomba kumubwira mbere umunsi umwe kandi kumubwira kujya mu murenge uribuka ubwo twari turi mu bivugwa muri uwo murenge ni indongoranye y'iwanyu umurenge nahamagaye gitifu nanjye akambwira ngo ufite urupapuro rwo muri minaroke rutuma uwo murenge wowe uzi ko abandi bawicaye uwo murenge wagize iwawe ariko barangiye naramuhamagaye umushikiri we ati mufite urupapuro rwabazanye mu murenge wanjye cyangwa derite sinzi ariko ntabwo ni derite ubundi kenshi arabayozi agera kuri bagombye ko batari mu myanya aba baririwe ntibaraye harya ubundi ni kuri kw'Imana yezu kwibaza yicira kibaza bakigenza gute bagikora mu birayi mu mufuka bakakizuye ntiwakirya ntiwagitera kuko kigumyemo kibuza ibindi birabora tujye mushikiri tugaruke tubiza kinini cyane umwuka mubi no kutumvikana hagati y'abaturage batandukanye batuye mu murenge wa Mushikiri ahandi mu karere ka Kirehe mu burasirazuba bw'u Rwanda ntibavuga rumwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge bavuga ko akoresha itonesha ikene wabo ndetse n'ikimenyane ashaka inyungu ze bwite ibi bituruka cyane cyane kuri koperative y'abantu bishyize hamwe kugira ngo babone uko bazajya bishyura mituelle de sante kwishyura ejo heza nk'umusanzu batanga ndetse n'ubundi buryo bwo kwizigamira bibumbiye muri Mushikiri Bananas Business and Development Cooperative MBBC mu magambo ahinnye ni koperative ivuga ko itunganya ibikomoka ku rutoki byose kuko ngo hasanzwe ari hari ya famazi isanzwe ikora ibikorwa by'ubuhinzi bw'urutoki ku ruhande rw'aba baturage bibumbiye hamwe bavuga ko ngo bakomeje kubangamirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wamye iteka ryose atifuza ko ngo babone ibyangombwa baje kutakambira inzego zitandukanye z'ubuyobozi bw'akarere ndetse n'intara y'iburasirazuba ibi byaje gutuma akarere kamanuka kabisabwe n'izindi nzego maze kabaha icyangombwa cy'agateganyo cyo gukora ibi byaje gutuma kandi bahuriza hamwe mujye batangiye ibikorwa uyu munyamabanga nshingwabikorwa uyu murenge twakiza Mungu Adelite uyobora umurenge wa Mushikiri hamwe n'abandi bacuruzi bagera kuri batanu bishyize hamwe bashaka gusenya koperative bitewe n'uko ngo bafite amafaranga ahagije banashyigikiwe n'uyu munyamabanga nshingwabikorwa bafataga imodoka n'amafaranga bakarubagura umusaruro w'ibitoki cyangwa se ibikomoka ku rutoki byose none akarere kabahereye icyangombwa cy'agateganyo ubu ngo bongeye gukomwa mu nkokora n'uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge BTN TV igera mu murenge wa Mushikiri aba baturage batakambaga yaba perezida wayo Munyampeta Fabien baba abanyamuryango batandukanye bose bahanikiraga amajwi icyarimwe bagira bati perezida w'umurenge itsinda twababwiraga yuko rikora ubucuruzi rigakorana rikora ubucuruzi uyu munsi nta byangombwa yahise arisinyira nyuma y'iminsi itarenze itatu ikibyihishe inyuma n'ubu ngubu ntabwo natinya kubivuga kubera yuko ingingo ya 21 ishyiraho amategeko y'amakoperative ivuga ko umuyobozi w'umurenge agomba kureba niba ibikorwa
byari businyire abantu ari ibyabo koko iyo ngingo rero kuyirengagiza ari nayo yagombye kumufasha nge mbona n'ubu ngubu ariko bimeze icyo nifuza nuko ubuyobozi bwatureberera bukareba ni n'amategeko uko ameze hanyuma bukareka kugira ngo tugire aka kavuyo hanyuma bakadushyira ibintu ku murongo aka kavuyo ko bacuruzi uyu munsi bagendera ku muyobozi ubashyigikiye bakareba bakadufasha umuyobozi w'umurenge yaratubangamiye atugusha mu gihombo kitari gitoya cyane ariko nkuko twabibaregeye ryatsinda ry'abantu batanu twababwiye baba mama atari abacuruzi ariko bakorana n'uwo muyobozi bakomeje kwifatanya n'umuyobozi badusenya Tifa yaratubangamiye cyane umushinga wacu ashaka kugurisha ntabwo byari ibanga Tifa umurenge sinzi icyo yitwaje niba abantu batanu aribo batangaje heza n'ejo Muzehe Kagame nanabyumva azatabara abanyarwanda ntabwo abanyarwanda bari mushikira ari abantu batatu nkuko bavuga ngo ni Rufonsi na Gitifu na Bigezi n'abandi Gitifu tutahari nawe ntiyabaho ariko ikitangaje nuko Ezetifu w'umurenge akomeje gusapotinga aba bantu batanu baba muri icyo cyo bise cyerekezo nabo bakakomeza kuza batudobya batubuza uburenganzira n'uburyo twabona umusaruro bagamije ngo dusenyuke ibi byatumye dushaka kubaza umunyamabanga nshingwabikorwa uyu murenge wo mushikiri yakize mungu ya delite bavuga ko yigize nk'imana y'umurenge wo mushikiri cyangwa se ngo ufite ubudahangarwa mu karere ka Kirehe atubwira ko nk'itangazamakuru ngo twaje tutamubwiye bityo ko kuri telefone tutapfa kumubona mu magambo make kuri telefone umva uko yadusubije kiraza kukugora rero nge bikurikije n'ibyo ndimo uzabadutunguye cyane ibi byatumye twerekeza ku biro by'akarere ka Kirehe maze bwana Nsengiyumva Jean Damascene uyu n'umuyobozi w'aka karere wungirije ashinzwe iterambere ry'ubukungu yaninjiye muri iki kibazo nawe yatangajwe no kuba arajyaye umurongo none ngo uyu munyamabanga nshingwabikorwa agaca ruhinga nyuma ngo agafata icyemezo cye cy'umurenge aho aba baturage bafatanya mu bikorwa by'ubucuruzi ndetse bishobora gusenya ngo iyi koperative no kubangamira abaturage muri aka gace yadutangarije ko nk'akarere bagihagurukiye kandi bagiye kubikurikirana twasabye ko abo bacuruzi bihuza bakaba umwe umuguzi umwe bakaba bari hamwe tukaba tuzi ko hari abaguzi b'umusaruro w'urutoki hanyuma hakaba na koperative ishinzwe gutanga umusaruro dusaba ko bahura umusaruro ukajya ukurwa muri koperative aho kujya guhura n'umuturage no kujya kumuhenda no kujya kujya kumubuza bya ya mahirwe yagiraga muri koperative twumvikana yuko mu gihe cy'amezi atatu tuzasubirayo kujya kureba uko bashyize mu bikorwa ariko icyadutangaje nuko tukimaze kuvayo ntabwo babashe kumvikana aricyo cyatumye ubu ngubu mu cyumweru gitaha turimo turategura kujyayo kugira ngo tubabaze impamvu ntabwo twasuzugura ibyo abaturage bavuga ibyo nibyo tugiye gukora kugira ngo tumenye ese bifite ishingiro ko abaturage babona yuko ababangamiye kubera ko bifite n'inyungu kubera ko iyo koperative yindi ariye ayirimo ibyo nibyo twakurikirana wenda kuko nabyo birashoboka n'umuntu ashobora gukora amakosa ubundi muri aka gace ka Kirehe by'umwihariko hano imushikiri niho hantu haba urutoki wavuga koko rwa mbere muri ibi bice byo mu burasirazuba haba mu karere ka Ngoma ndetse na karere ka Kirehe ibi bishobora kwibaza niba ariyo mpamvu abayobozi bashobora kubiryaniramo n'abaturage gusa ikigaragara nuko ruba rumeze neza kandi rugaragarira amaso ya buri wese ntembere urutoki rugezweho kandi rujyanye n'igihe mu murenge wa Mushikiri mu karere ka Kirehe ndeba ku bibazo by'abaturage bafitanye n'ubuyobozi cyangwa se aho usanga baryana nari Celestin Ntayirusha amaboko BTN TV i Mushikiri iriya ngofero mbi yambaye niko rimwe niko hari ikibazo ngo hari nk'aho bagusomamo oya iriya ngofero ni ya Sarongo ngofero ni ya Sarongo wese Felicite umuyobozi akubita amaso uriya rutoki
akumva agomba kurunyuzwa umurenge w'ubushikiri niwe wa mbere ugira urutoki rwishi mu rasirizo ubwo ni nawe mbere mu gihugu kuko niwe wa urutoki cyane uvuga ngo ikibazo muri make hari cooperative nzi urutoki akabona cooperative niyo ntara bashigomba gusa gucuruza ibyo bitoki bakagurira abantu n'ikitifuwe yafashe itsinda ry'abantu batanu ngo babakire asenye indi yabanje kubima ibyangwa itsinda ry'abantu batanu babakire yego bishyira hamwe nuko ngo cyo yakoze niki yimye ndi cooperative byangombwa ryarabangiye akarere karaza n'izindi zego baratakamye inzego barandika intara hose haraho nigeze kuba barabihaye umurongo babiha umurongo ababaye cyangwa cy'agategeko cy'akarere yego gitifu araza ati mwaye cyangombwa ahita afata babanda bita icyerekezo b'abacuruzi batanu na gitifu wa gatanu ahita basinyira namwe reka mbaye ikindi none nibyo vise bavugaga nta bikorwa bibiri nta cooperative ikora ibintu bimwe ku butaka bumwe byo byemewe ati gitifu ko twabiha umurongo ibijya bigenje ati ndanguko urimo urasoma message naze gisoma mu kanya n'abantu barimo bavuga ngo tubakorere ubuvugizi ngo barashaka ko tubabwira abaministri bajya amasengesho yo ku cyumweru kuko abana ngo birwa barimo ngo kinje kutirenge cyajya ngo bibike kinje kutirenge same kihopen ngombe bajyaga gusenga bakarira imbizi y'Imana bari muri kinyi y'Imana none ngo kinje gutege so kuri ibi bibazo byose byugarije gitifu we ati kere wapi ari akarere na kahe kire kire ari ikibazo cya kirehe ari ikibazo cya gitifu wa harya ni we murenge uhe wa nyakariro nyakariro wagurishije irimbi nifuje kubivugana na guverineri ayo sinababwiye ayoboye inama ari mu nama numu iteka ariko ubu byanze bikunze nubundi araza kuduhamagara amenye icyo twashaka kumuvugisha nubwo nakimusobanurire muri message ibi ni ibibazo mpamya ko bigiye gushyirirwaho iherezo mufuruke ubundi kuva sava bravo kuri mufuruke cyane rwose mana ukore icyo cyamushikiri gendura bagitifu ryirimbi ibi bintu koko ibintu ni ibi iyi ndambi uzi ko njya kwigendera eme bose ni bamwe akiyobora amajyaruguru niwe mbere yari meya burira kijya kuyobora amajyaruguru yagiye igicumi ndabyibuka yagiye atoye ati inda ndayizaniye murebe mutazaba ngo naje ngo ni inda yizaniye abereka inda ko yizaniye none arimo ara none nyakarira arimo arayirohamo irimbi sangaye uko mu munyemerere tuhite tuva mushikiri twerekeze mu karere ka Gasabo ni mu murenge wa Kinyinya aho abatega imodoka imodoka ziparika mu muhanda rwagati noneho ibi bintu sinzi aho biva naho bigera abanyeshuri bakagonyirwa buri munsi ubuyobozi iki kibazo burakiza noneho ikintu cyantangaje ni kimwe nyakubahwa Deya w'akarere ka Gasabo yanze kutuvugisha turi ku karere arangije ajya gusubiza kimwe mu bitangazamakuru nacyo cyanditse ku nkuru yacu ariko niyo miyoborere nyine nta kundi niyo ya Gasabo niyo nta yindi reka twerekeze kimwe tugaruke mu kanya twagiye tugare ikinyinya tresor atujyaneyo aho ni mu karere ka Gasabo ikintu kijyanye na transport hano cyatubanye ikibazo kirekire ko uraza wajya ku murongo imodoka nibije iri gupakira abantu ibajyanye ireba aho abantu benshi bari akaba ari bitwara ni ukuvuga ngo uwazindutse ubwo nyine ababihombiyemo usibye kuba ikibazo cy'ibura ry'imodoka mu masaha ya mu gitondo gikunze kugaragara mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali abaturuka mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali bo bavuga ko ibyo bakorerwa ari ukugaraguzwa gati ngo bitewe n'uko abajya Nyabugogo niyo bageze mu modoka bayivanwamo ngo imodoka igahita yerekezwa mu mujyi ngo bitewe n'ahaba hari umubare mwinshi w'abagenzi mu gihe ngo imodoka haba handitseho ibirango by'aho ziba zerekeje tugaragaza gati rwose ahangaha umurongo wa Nyabugogo baraduhe mukira cyane ikintu kijyanye na transport hano cyatubanye ikibazo kirekire ko uraza wajya ku murongo imodoka nibije iri gupakira abantu ibajyanye ireba aho abantu benshi bari akaba ari bitwara ni ukuvuga ngo uwazindutse ubwo nyine ababihombiyemo icyo ni ikibazo gifite ahangaha muri Kinyinya ngo none ahangaha bibagerekeye bite imodoka iraje igiye gupakira tujye utangiye kujyamo aratubwira ngo agiye gupakira abajya mu mujyi ubwo ni ukuvuga ko rero twebwe ubu turava hano nka nyuma y'isaha bivuze ngo imodoka bayibakuyemo imodoka bayidukuyemo urabona umuntu abageze hano saa kumi n'ebyiri reba saa moya n'igice zirageze umuntu afite gahunda iyi ni imbogamizi ikomeye cyane tumaranye igihe
igihe cyose nge mbandi hano njya Nyabugogo ni ikibazo abashinzwe transport hano muri Kigali bagombye kureba bagakemura cyangwa na leta ubwayo niba bafashe numva ko iki kibanza ari cy'umuntu ku giti cye bagombye gufata ahantu bakavuga bati iki kibanza ni cyo tugiye gushyiramo gare ikaba ari gare naho gufata abantu bakabashyira mu muhanda reba urujya n'uruza reba amagare reba abanyeshuri iki nacyo ni ikindi kibazo cyagombye kwigaho neza hatagize igikorwa bana bizagira izihe ngaruka agomba impanuka agomba kuba impanuka uretse n'abanyeshuri n'abantu basanzwe barahabagongera ubushize hari imodoka yaje igonga umuntu ari mu mota ari kuri moto moto ikimara guparika hano iba aba baturage babitangaje ngo mu gihe n'ubusanzwe ino gare bari barayitijwe n'umuturage aho yari yarayitije RFTC bakayikoreramo mu gihe kingana n'imyaka isaga 8 nta n'urukuta baha uyu muturage agafata umwanzuro w'uko agomba kubasohoramo ngo kugira ngo abe yatangira imirimo yo gusana ikibanza cye ngo kandi muri iki gihe cy'imyaka 8 abandi bakoreragamo batangaga ubwishyu ariko bakayoberwaho bwajyanwaga banabazanye iki kibanza akavuga ko ikibanza yagitanze ku buntu iyi gare ya Kinyinya twayikoreragamo kugira ngo ubone n'ikibanza watangagamo 10,000 ariko nyuma yaho ukwezi ukajya wishyura 50,000 ariko ayo mafaranga tukabona amafaranga ni menshi tuza kuhamagara nyir'ikibanza turamubaza se watugabanyirije amafaranga kari menshi ati se njye ko ikibanza nagihereye nagihaye gare ku buntu gute babasoresha kandi njye narabahereye ubuntu tukibaza aho twabibariza mbese bikaducanga mbese amafaranga wabonaga ari menshi mbese na nyiri ikibanza atazi iyo biva n'iyo bijya kuko yari yaragitangiye ubuntu nabo bagombaga kukiduhera ubuntu ariko bakagikodesha ku mafaranga amafaranga ahabwaga gane amafaranga yahabwaga bari b'abayobozi b'utugari habaga hariho n'abadukuriye bayakusanya bakatubwira ko ayo mafaranga bayageza mu kagari ku ruhande rw'abandi baturage bavuga ko impamvu izi modoka ziparika mu muhanda rwagati ndetse zikanateza impanuka umunsi ku wundi ntihagire icyo zikorwaho ngaruko nyirazo akomeye ahubwo ni uko ari amahirwe wenda kampani ari y'umuyobozi ukomeye ariko urebye mpamya twese tuzi amategeko nta modoka zo kwihukatira mu makorosi wenda impamvu wenda polisi byoroshya ni uko ikibazo wenda bakizi mbogamizi tubona dutegera muhanda nta gare hashobora kuvuka impanuka kuko ahantu dutegera hari amamoto hakaba n'amagare menshi hakaba n'imodoka zugariza mu kantu gato ku muhanda bategeramo iki kibazo rero kimaze igihe ngirango nk'uko mwabibonye urabona ko hano hari gare iyi gare mbere kwanza yari cyari nk'igisoro hari nk'ibinogo byinshi abantu basudiriramo abandi bakoreramo amamoto cyari nk'igisoro ntabwo yari gare ariko uko biri kose abaturage ntabwo barimo ntabwo twategeraga he ntitwategeraga mu muhanda nk'uko ubibona iki kibazo ni ikibazo kiri hagati y'uyu mugabo ufite uruganda witwa bita Kime bamwe ntitunamuzi n'ikibazo kiri hagati ya koperative ya Colonel Dodo twumvise aha ngaho ubushize hari haje polisi haza abayobozi bavugaga ko ikibazo kirimo uyu mugabo Kime yaba yaratije yaba yarifunze ubutaka bw'iyi koperative ariko nyuma batangiye kubisobanura tuza gusanga ahubwo uyu mugabo ari umugiraneza yatije koperative ngo imyaka 8 ibaza umuturage usorera ubutaka bwe niwo murage twabonanye kuba perezida wa repubulika tugira ukuri umugabo w'umunyarwanda wadufashe nk'abanyarwanda akatuvana mu muhanda igihe koperative itari yabikoze agatiza ikigo nk'iki tuzi ko gikomeye agitije imyaka 8 yose ahubwo cyakanamushimiye byaje kurangiraho ngo bumvikanye ko bagomba kudukorera gare umugabo araza arayikora twarabirebaga birarangiye ahubwo badukure mu muhanda bo baganire nk'abagabo nk'uko baganiriye n'ubundi bavana abanyarwanda mu muhanda ubundi amahoro asage hehe n'impanuka ku bana b'abanyarwanda ntabwo dushobora kumenya impamvu y'imiriro mu muhanda gusa twe tubona bitubangamiye cyane iyo imodoka zibisikana abanyeshuri natwe uko tuba duhagaze tubona ari ibintu bibangamye n'amagare atambuka aba ari akavuyo kadashobora kubahiriza intera iri hagati y'umuntu n'undi cyangwa gukorana ikibazo gikomeye cyane baranatubangamiye natwe twakoreraga muri gare ariko bibaye byiza bayitugarurira
twongera tugasubiramo. Hazaba ikibazo gikomeye hano bazahagonyera abanyeshuri ndetse natwe. Imbogamizi ya mbere. Urabona nk'ura murongo w'abantu bajya mu mujyi. Imvura yaguye. Baba ari mu itaka. Indi yanga urabona imodoka zibazimanuka. Ni mu nzira y'abandi. Baba twegezeho buri kanya abaza gukubura hano ivumbi bari dutera. Urabona umurongo wacu wa Nyabugogo reba yishika. Ariye dushike pfiriya kuyivoka pfiriya. Iyo ni imbogamizi nayo. Impamvu gari dakoreshwa ni iyihe? Bona natwe ntabwo tubizi urabona dutega natwe dutega buri munsi tubona ari uko bimeze. Igihe twagiye muri guma mu rugo nibwo twasanze bamenye mu itaka ahangaha. Dukomba ngo nyiri gare ngo baraye yarayibambuye sinzi uko ibibazo birimo. Natwe twisanze hano hanze nyine. Ubuyobozi rwadushakiye gare bakadukura hanze. Ubu ni ukuvuga ngo imvura yiguye urabona baba badusize ku murongo. Imvura yiguye ni ukunyanyagira nyine tukava hano tukagenda hehe kugama kwa ariya mazu. Urabona nk'umuntu yaje imbere ubwo ntaba akigiye imbere. Ubwo ikibazo cy'ubwirinzi bw'iki cyorezo ko ubwirinzi si bwo ngubwo urumva wakirinda gute koko? Tuvugisha ukuri. Wakirinda ute? Reba nawe reba uko abantu bameze nk'aha ngaha. Ubu wakirinda gute? Twagerageje kuvugana n'uyu muturage wari waratije ubutaka bwe RFTC kuri ubu yabaye Jali Transport. Ntiyabasha kuboneka kuri telefone ngendanwa. Kuri iki kibazo kigaragazwa n'abaturage twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo bugiye kugikoraho ndiba bwababunakizi. Tunyarukira kuri ibi biro by'akarere ka Gasabo ku isaha y'isaa mbiri n'igice twari tuhageze. Tuvugana n'umuyobozi nshingwabikorwa w'aka karere atwizeza ko araza kutusubiza ku isaha y'isaa yine ngo bitewe n'uko yari ari mu nama. Ariko kugeza ubwo twahavaga ku isaha y'isaa tanu umuyobozi w'aka karere yari yirinze kugira icyo adutangariza kuri iki kibazo. Yemwe n'ubutumwa bugufi tubumwandikiye ntiyigeze adusubiza. Ubwo bazagira icyo badutangariza ku cyo bagiye gufasha aba baturage bavuga ko bugarijwe no kuba abana babo ndetse nabo ubwabo bakomeje kugongwa n'imodoka ziparika mu muhanda rwagati. Icyo basaba ko bakabaye bahabwa gare tukaba tuzabibatangariza mu makuru yacu ataha. BTN TV mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi. Okay, haracya yuburwa Kinyinya na Ndoyez Alfred. Ariko bikamubwiza ukuri. Uziko numwe mu gitifu b'abasirimu. Ndoyezo. Uko byagenda kose si nkamenya. Ahora ni smart. Buriya nakunda rigapfa kumujya ku nkweto. Ahubwo nyibera uko nawe uko manuka mu baturage ndande. Abaturage bajya boti. Kira kibazo rero. Kibazo rero kiri ikinyinyi. Ikinyinyi twavuze ku bintu. Ariko hari ikintu numvise bavuzemo. Uriya muntu yatije gare yatije gare yari yarayitije RFTC yatije cooperative aravuga ati abaturage abantu bafite amafaranga kuko bafite amafaranga tuzi bari baratije RFTC noneho RFTC siho hantu hambere bashatse guhuguza ubutaka bw'umuturage RFTC buri yahuguza nasanze ari ikintu bakoze nk'umuco kuri bo nkimara gukora inkuru umuntu yarampamagaye ati giye ahantu hitwa ikabuga ureba ahantu umuturage yari yaratije RFTC n'ubusanzwe gare ariko kugira ngo ese barabatiza cyangwa barakodesha barabatiza ntabwo bakodesha rekere iyi gare yakinnye bayikoreyemo igihe kingana n'imyaka umunani ariko nta urangiza urabyumva neza umuturage afata initiative afata ubutaka bwe ashyiramo gare ati abaturage bajye bategeraha hajya rwangirika hari igisoro ni mu yari afite abaturage ni cyo cyo kumenya hari cyo baze wumve niba ngo uwo muturage wa Kigali cyangwa ni RFTC ya yubatse nibo ni umuturage niwe yubakiye arayubaka aravuga ati nibakorere mu hangaha none hiza kwangirika hinduka igisoro aha wakwibaza buretse gatowe mba n'urangiza byatangwaga ni ubu 40 ariko ndi kwibaza ukomeza usoze papier ko cyaje kumenya barayitanga buretse gatowe niwe wayikoraga cyangwa RFTC nako magana nyine banza cyatumye icyatenance nyine RFTC yakagombye kuba yarayikoreye maintenance noneho haragera ubwo hangirika haba nabi uwo mushora uwo muturage aravuga ati noneho musohokere mu butaka bwanjye bwunganye nanone yabasohoyemo ku mpamvu zo kuba abakoreragamo barishyuzwaga amafaranga 10,000 ndetse n'50,000 y'ubukode urabyumva neza ariko amafaranga ntajye mu mufuka w'uwo muturage kabaza ati se amafaranga mungaha akaba ari abantu ko nyine ubutaka nabo batije ku buntu murayabakira iki ajya he nimba banayatanga kuki mutayasanisha
grave birananirana abara basohoye azita atangira kuhakora nyuma yuko abasohoye atangiye kuhakora RFTC yashoye urubanza ivuga ko ubutaka rubwa haza kusa nkaho habo bibafite amasezerano y'ubugure se byaje kugaragara kubwo ari ubutaka bw'uwo muturage ahubwo ngo akare gateka ko agomba gutanga ho metero z'umuhanda z'umuhanda ariko ni ari ngombwa bikurikije na master ibyo ni kimwe kuyishushanya mbonera icyo ni kimwe inkuru imaze gutambuka abantu barambwira bati papi buriye ikibazo mutazi ibi bintu ni ibintu hari FTC yagize nk'umuco ubu yitwaje ari transport jari holding transport nikavuga ngo ibi bintu byarabaye gusa biza gukemuka akarere kemeye kugura ubutaka bundi bubaka gare umuturage asubizwa ubutaka bwe ariko nabwo yatakambye nimba mugana ari uko umuntu avuga ngo uhagarariye koperative arakomeye numva ibintu bitakabaye aribyo byitwazwa icyo ni kimwe akarere ka Gasabo nacyo nshakwiye ariko ubundi gukomera abaturage bavuga ariko mbese barasaba abaturage bivuze ubundi gukomera ni kuba ukurikiza amategeko ubundi gukomera kwa mbere ni ugukurikiza amategeko kwa Fandi Dudu nta munsi ajya mu matiku nge naramuhamagaye mubwira ikibazo uko kimeze akimara kumva ikibazo kimeze ntiyongeye kunyitaba urabyumva neza bigaragara ko ari ikintu nawe azi neza urabyumva none abaturage b'akarere ka Gasabo nimba koko mukunze abaturage banyu nyakubahwa meya kubera iki abaturage mubona ibirimo kubera ari impanuka zikomeza kuhabera akarere kabuze ubushobozi bwo kuba mwashaka ahantu mwerekeza izi modoka zikava mu muhanda ikinyinyira hagana neza reba kinyinya batsinda oya ikinyinya reba kinyinya kuri Docuville uzamutse hari hari gare mbukana mu birembo utakase mu birembo ukata hafi ijya ku gashara barabita gashara hari ni soko rya Modern Market ku munsi hari hari n'umudugudu icyane noneho rero ikintu cyababaje akarere ka Gasabo kikanatuma batansubiza ngo ni nuko iki kibazo nagishyize kuri Twitter ndibaza ibi bintu muba murimo Twitter ntabwo wagusubije se akarere ariko gakoreshwa na Twitter akarere ikoreshwa na Josephine cyangwa ikizito ni Josephine ni Josephine noneho urete gato wumve polisi yo yahise isubiza kuri yagize reaction kuri icyo kibazo baransubiza polisi yaratubwiye ngo kuri iki kibazo aha polisi niyo yasubije polisi yaravuze ngo muraho murakoze ku makuru mutanze turabikurikirana twizere ko babikurikiranye umusaza umuturage atavuga ngo uretse na gare umuntu ushatse guteza imbere arakumirwa kwiteza imbere ntatwe gare ubwo hari undi uyishaka ushaka gukorera nyine ubwo muri ubwo butaka nicyo yashatse kuvuga ariko twizere ko niba polisi ivuga ko igiye kubihagurukira njya bihagurukiye twizere ko ari umwanya wo kugira ngo ejo kuwa mbere ndakora follow up kuri iyi ngoro agafu oya gukora follow up byoroshye icyumweru icyumweru kizaba kigiye gushira kuko ushobora kukubwira ngo uyu munsi ngo ejo turaza noneho noneho akarere kasise hari igitangazamakuru kimwe cyahise gikora iyi nkuru muri ubu buryo akarere karamusubiza ngo urumva ngo uriya muturage yari yaratije ubutaka ngo akarere ngo bahashyira gare reka nzanye gusomera ni inkuru iri ku gihe wowe baramusubije ariko wowe ntibagusubiza wowe ari wayikoze mbere kubera ko buriya BTN tuba twamaze kubishyira hanze tutaretse ngo bakire icyo bavuze ni uko ari umuturage uracije nabo barabizi barabizi niba babizi urumva ubwo igisigaye niba babizi niba bikore ni ubunebwe bwabo cyangwa ni ubugwari ni ubugwari nacyo kintu nashingiye mvuga ko Gasabo imeze nk'aho nta buyobozi ifite ubwo ni ubugwari cyangwa ni ubunebwe bwo kugira ngo bite ku bibazo by'abaturage banarebera inyungu rusange n'abayobozi baboneka igihe bagiye mu kureba aho bakajagari yararindiriye ko wenda nyakubahwa perezida wa repubulika ajya gukora inama kugira ngo avuge ikibazo cyiwe mwarize twerekeza no mu Ruhango reka tubanze twitabe telefone ebyiri zonyine mu Ruhango tugiye guhera ku abanyeshuri nanone ngo twabana tubibaza ariko turaza turebe Ruhango twagize ibibazo tutavuga ngo tuvuge ibyiza none ubu bageza ku byiza by'indaya zabo BTN alo mwiriwe neza ikibazo igitekerezo cyawe twavanze twibwiye nawe uherereye uyu muri hanga he
gabanya volume ya televiziyo tubashe kumvikana cyangwa uje hirya yayo mahero bwari mu ruhango nitega amatwi cyane eh cyane ego Nihara hara hubwe idakozwa Eh. Oya wirivuga. Sinabonye n'umuhanda w'amabuye uriyo warahindutse igisorora. Ese mubona ruhango kugira ngo ijye ku murongo hakorwa iki? Umva, urakoze cyane igirire ibihe byiza. Urakoze cyane. Ati yewe. Ati bya ruhango byo nibyisi inama banga. Tubivuga bakagira ngo nayacu. Ati byisi. Arya kumero ni iki? Urangira ibintu bibereyo rero. Kumero ni amavunja. Ngaho umugambi yafashe umuntu nza. Bare handura. Kumero ni amavunja. Bagiye guhandura ya rubafu. Halo. So, munyemere twari twerekeze ruhango. Hacya kibazo cy'abanyeshuri barongorwa n'abarimu ngo bitwaje ko bagomba kuba amanota. Eh, turebe kuri ako. Oya, reka duhere ku ndaye. Nicyo cyiza bafite. Nicyo cyiza cyo ruhango rwose bravo. Twakwesha ku munsi wa gatatu ufite imana. Ariko akarere wenda akarere. Ariko wigeze ubona karapu ko umuntu ufite ubuga bwo kutavuga ukiranye. Ntabwo wuye. Eh, so ruhango reka nizere ko wenda akarere ruhango nawe se. Reka twegere ruhango twakire Samusoni. Reka twakire Samusoni tugaruke mu kanya. Hari igihe nk'umugabo w'umugore anakugura akakurasitura agacaho. Abibumbiye mu itsinda indatwa basanzwe bazi nk'abakora umwuga w'uburaya mu karere ka Ruhango bavuga ko ngo cya COVID-19 cyabiciye akazi ndetse ngo abakiriya babo bagabanutse. Ubwo baganiraga na BTN TV badusobanuye ko muri iyi minsi akazi kabo kasubiye inyuma cyane bitewe ahanini n'uko aho bakoreraga ariho mu tubari kuri ubu hafunze. Kubikora kubera iki cyorezo cya COVID twagezemo ahanini twakundaga kubikora ububari bukinguye tukahuriramo n'abagabo tukaba ariho dutereterwa ariko kubera ko bashyizeho gahunda yo kuguma mu rugo dusigaye tuguma mu rugo ubwo rero n'impamvu ubu twasubiye inyuma inzara yaratwishe nta kintu tukibasha gukora twabashaga kubona amafaranga kuko hari hariho ububari dufite aho duhigira so wakurayo umugabo kandi ntabubari umugabo burya watsinze anarekura inote kurenza ukiriye rero ntakubeshye bitewe n'uburyo wenda nabaga niyubashyemo nka batatu nabo bafite amafaranga asohoka ituru kuri jyewe byabaga ari 500 kurara bikaba 20 cya 15 ntabwo ugaturije ubu muri covid ni 10 ndi kuyatora njyewe mpagarariye indatwa za hano mu karere ka Ruhango dufite nka 500 bakora umwuga w'uburaya mba ubuzima ni zanje ubuzima bumeze nabi kubera no mu bihe bya corona bose mva aho bakoraga amafaranga ubona ibintu byose bisa nk'aho byahagaze mbese urumva ko kuri iki gihe n'umuntu asigaye akoreye bafite kubona mu korona ntabwo bitworohera akomeza avuga ko ngo kuba ingendo zifunze nabyo bibabangamira kuko mbere ngo bashoboraga kurenga imbibi bakajya gukorera aka kazi no mu tundi turere bemeza ko kandi ngo kuba hari gahunda ya guma mu rugo ngo byadindije cyane umurimo bari basanzwe bakora dore ko ngo bemeza ko abakiriya babo b'imena bari abagabo bubatse kuri ubu ngubu ngo bigumiye mu ngo bashimangira ko ngo iyo bahoraga n'abagabo bubatse mu tubari bamaraga gusinda maze bakabagura ariko kuri ngo bitakibaho umubare munini n'abagabo baba bubatse kuko nta basore benshi cyane bakunda kuza mu bubari kandi iyo yaba ari n'umusore ntabwo wabasha kubimenya ko yaba ari umusore kuko n'ubundi ubona ari umuntu ukuze nyine wiyutwara ahombye n'inzara yaratwishe mbere umuntu yabashaga kuba yava nina ahangaha akajya n'Inyanza agashakisha urabona mbere utubari tukinafunguye pe ukagenda ukahakora n'uwo mukiriya ukaba wabasha kuhakora n'ibyo bitanu ukagenda ukabaho ariko ubu rwose ntabwo ubuzima bworoshye kuko burya utubari impamvu mbivuga ni uko umuntu wese akugura iyo yasinze hari igihe nk'umugabo w'umugore anakugura akakura situru akagukubita 5 agacaho none ubu yigumiye mu rugo biberaniye kumwe n'umugore we ese urumva tutarahombye urumva tutarahuriraga mu kabari
babwiye BTNT ko ngaramutse bagize amahirwe yo gufashwa mu mishinga iciriritse ngo nubwo bwose burayo butacika ariko ngo bagabanye bashimira ubuyobozi bw'akarere Karongo ngo ari bwiyemeje kubatangiriza imishinga nubwo corona yayirogoye bakanabusaba gukomeza kubashyigikira ko ntabwo ibyo ngibyo ntabwo kwicuruza byazaguma bikabiteka ryo kwicuruza ahubwo dufite ikintu twakora tugashyira hasi amaboko no gucuruza twabibasha no guhinga dufite naho duteranira guhinga twahinga kuko igihe kiragera nubwo n'uwo mwuga w'uburaya ukareka ukarangira none rero muri ibi bihe bya corona tukora gake gake kuko tutakibona amafaranga menshi ariko itsinda rirahari icyo tusaba leta rero akarere ni katumenye natwe kamenye ko twakabonye izo nguzanyo nk'abandi ngiye ikintu nakwifuza ngiye leta yafasha ubu sinabasha kwirihirira mituweli urumva abana batanu nta muntu bamfashe ni njye njyenyine urumva icyo nakwiyambazaho leta nyine ni uko yamfasha nanjye uwo mwuga w'uburaya nkawuvamo naba nicyo ncuruza ku isoko ni uko mbese indatwa nuko tuba twashatse kubyita indatwa ariko indatwa ni abantu bakora umwuga w'uburayi byibuze wenda nk'ubuyobozi bugize icyo bwadufasha bakadufasha kudufasha gukora imyuga iciriritse wenda na koperative y'itsinda ry'indatwa wenda bakadukorera ubuvugizi tukaba twahabwa nk'amafaranga make ashoboka ku buryo umuntu yabasha no kujya aho mu isoko akajya hariya ku gitanda akaba yacuruza n'inyanya byo byakumva se amaseta wa muntu we nta maseta akibaho kuko ntawe ugihagarara ngo ugeze saa moya cyangwa ugeze saa mbiri ukihahagaze twageraga rute kibuye tukagera mu mubuga tukagera na mu gataka kirabwe BTNT ko ngo bashishikariza bagenzi babo kwipimisha kenshi kugira ngo barebe aho ubuzima bwabo buhagaze yewe ngo n'abandi bagafashwa gufata imiti bemeza ko ngo umwuga w'uburayi udakorwa n'abana bo mu bakene gusa kuko ngo hari n'abatoroka ibipangu bakaza gukora aka kazi bariyongereye n'ubwandu buriyongera kuko tujya tubashishikariza kwipimisha ubundi target dufite 90 90 90 90 ya mbere kuba abantu bose dufite baba basha kumenya uko bahagaze 90 akaba abo dusanze barambye bakaba bari ku miti 90 gatatu bakaba abari ku miti bari kwipimisha bakamenya uko abasirikare babo bahagaze babwiye BTNT ko ngo hari bamwe muri bo baba baragiye mu buraya nyamara bapfanye ubwenge na zimwe mu mpano zitandukanye aho bahera basaba bazamura impano kubafasha ikindi nakongeraho buriya nubwo dukora umwuga w'uburaya ariko tubamo dufite impano ariko ntabwo ndacyari kuri za fig style ntabwo ndajya kuri clip na audio bitewe n'ubu eyo ya zaje indongozi stari za ruhango zigendera ku mapa zaje muzibise zite zaje twaje twebwe indongozi za ruhango tugendera ku mapa twaje ngwino kamariza karegeje abasore ngwino mukoho bwawariboye umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Ruhango Nimeyimana Jean Bosco na yemere BTN TV ko rino tsinda rihari kandi ngo biteguye kubafasha abo bantu koko barahari bagaragara mu itsinda ritariyubaka neza ariko iyo tubashatse turababona akenshi turabaganiriza nicyo kibanza kugira ngo n'iryo tsinda rizakomere hanyuma ntituragera ku cyiciro cyo gufasha itsinda muri rusange ariko hamwe n'abafatanyabikorwa barafashwa hanyuma n'ugize ikibazo by'umwihariko kuko abenshi usanga bafite n'abana abenshi turabafasha ni ubuzima nyine ni ugukomeza kubigisha kugira ngo tuzarebe ko iryo tsinda ryarema rikazavamo na koperative bakaba babasha no gufashwa icyo bakora hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana abakora umwuga w'uburaya abawukorera mu karere Karongo bakaba bafite umwihariko yuko bashinze itsinda ryitwa indatwa aho bafite umuyobozi uzwi kuri ubu bakaba bavuga ko bafite abasaga 500 iyi ni BTN TV Ngendi Mahoro Samson mu mujyi wa Ruhango mu ntara y'Amajyepfo arizira imisago inogozi sitari za Ruhango zigendera ku mapa zaje muzibiste zihite zaje no kuba bifuza ko leta hari icyo yabafasha bakaba bava muri ubu buzima bw'uburayi ahubwo buriya gitifu bafite impano gitifu atazi njye numva yakaba yabagurira ibyuma n'ibikoresho bagakuza ariko nazo indaya zatoye umuco w'abayobozi wo kubeshya nazo zirabeshya
amakuru nabonye kuri telefone namenye ntabwo zirazigurwa 5000 ngo ni sengisa na turwose nakware ziyanitse zishyira muri high class ku rwego rwo hejuru kandi ngo zigurwa turwose ubundi uriya muhangaye ngeye buriya akugira ngo bitwe indaya bashinze nuko orchestre kibaho cyangwa se bagakihuriza hamwe bagakuza impano zabo bagahanga indirimbo bakajya baririmbira abantu mbona nibwo babona menshi kurusha kuko bafite impano reka twumve ibitekerezo by'abadukurikiye two ego alo regereza telefone kuri gabanya banza icyo nakubwira cyo banza ugabanye televiziyo yawe volume igabanye abana ugiye ku ruhande hirya ubanza ubahoze utanga igitekerezo cyawe katubara gusuhuza umuntu witwa Fani Nyamagara Nyamagabe wao nifite otoye kore yitwa United Driving School Nyamagabe ugaba ari Nyamagabe mushatse mujye kwiga amategeko y'umuhanda na Venta umbonye ariko pastor ko yariye mwiterese imbaraga zo kurya witeka serivisi gitifu ari irimbi Elize aba yari yutwa no kumusengera aza gusaba inkunga y'amasengesho Elize amusengere Elize aza kumusengera niko yaruka ariya irimbi yariye ariko ugageze kugirimbi kugira ngo azanine cyangwa abashaka imyenda bapfuye bambaye ngo kugira ikiri ku isoko halo mwiriwe neza yego bakwita nde uherereye he igitekerezo cyawe ni mu kate ka Rubavu Rubavu turabakunda tanga igitekerezo cyawe gabanya volume ya televiziyo utanga igitekerezo nugomeza kwiyumva turagukupa ariko abo bantu bo mu karere ka Ruhango rwose bakire abo bantu bo mu karere ka Ruhango bavuganyiriza pe wumva bafashwe iki ikibazo ngo bashakire abagabo abo bantu mubavuganyirize urakoze cyane yego kwibutse abadukurikiye ko ntiwahamagara kuri televiziyo wiyumva unireba urabanza ukagabanya volume kugira ngo tukwakire neza twibaze neza hano mutubariza akarere ka Kayonza twakoze ibizamini byo mu nzego zo kwa muganga none amaso yaheze mu kirere ariko si iki kibazo sinari nzi ko cyaba cyarahawe umurongora BTN halo mwiriwe neza ni sawa cyane witwa Dieudonné uri Rusizi mbona rero leta arukora ibintu by'ibigirizo ndaro kugifunga kandi ari kubitaho ngizo ndaya bakomba kuzifunga bakanazikubita mbese si akazi bihimbiye urabona nk'abantu bigize gutyo ahubwo wahipatante parido ndabona ko ari nk'abagabo bigira gutyo nge byashoboka bajya mu majyi mabi cyane urakoze cyane so ngari kuko rero usibye ubutumwa bugufi no kuza turafite na mwiriwe mutubarize rebu nakoze ikizami cy'ubwarimu nakoze Kamonyi ndatsinda ngira amanota 80% ariko bahamagaye ab'inyuma yanjye nge ndasigara iyo mbahamagaye banga kunyitaba atunatari gakenye hari umurenge wa Kigali nungu warangaranye abaturage reka twite uyu muntu alo yego ni sawa udukurikiye agahamagara ajya abanza kuremo volume agabanye volume ya televiziyo tunabaye muri mwayikora ati ndavuga iy'abajura uziko ugura ibijurano ugura ibijurano yishyu 1400 hagana umurenge wa Kigali warangaranye abaturage waguraga ibyabo agahunga nari birabizi gusa ntacyakozwe ikibazo hari ikintu kimwe ngira ngo nisabire urwego rw'ubugenzacyaha RIB ndetse na polisi nimugoroba hari umusore warayafatiwe mu mujyi rwagati yibye inzoga ikarita y'inzoga abakarani baravuga bati n'ubusanzwe hano turibwa hari abagabo bakorana n'abagore bakaza bakaniba abaturage baje kurangura ariko bagezwa kuri sitasiyo ya polisi bagashyizwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB n'ibihanga bihari bagahita ngo bafata bakongera bakabarekura
nimugoroba namaze gukora izo interview nabo polisi baraza bamwambika amapingu baramujyana nta minota ibiri yamaze ibyo abaturage bambiye n'ese bora realite zabyo nibaza mushikira nguru yarayise ntibabibonye nariba no namatungo umuturage avuga ati nzabaho gute n'umworozi itungo ntazarya cyangwa nzagurisha baranza bakaryiba bakaribagira numutwe barajyana aho baryibiye bahasiko yarandiririya nakunda gusa amara bavuga mu ijwi ryabo amabya yo yihuta aya ntambije none niyo bahasize urugero gende baza none se ko ribo abantu babafatanwe bihanga kubera iki bahita barekurwa kimisagara umuturage yaduhaye inkuru y'ikuntu abajoba bazengereje ari kimisagara barabiba n'inzugi bakazikuraho bakazijyana ariko ngo bagera kuri polisi hari umukozi wa ribu ukorana bya hafi nabo bantu babafashwe akorana nabo uwo mucyane abaturage niko bavuze hari national noneho uwo muribu bashyira mu majwi yahise ubarimo ngo kumenasa uwo muturage ibintu bibabaje cyane ese muntu twayikoze gatambuka buse ntabwo uhabarwaga nimba ari imiryango umunani niba atari icyenda imaze kwibwa abibwe nabo bazwe ubagurira ibyo bibye ngo ni umukire ufite wasimbuye Prosper. Prosper. Ubundi iri mu hano mu mujyi wa Kigali yari gukora neza cyane ibintu bitangiye gutyo gusa nanone baravuga ngo ntabyera ngo de ariko hari urwego rw'ubugenzuzi buriya baramugenzura kuva mu gihe gitahazamara hari umugabo wahoze akora mu nzego z'umutekano hariya ko ndibwa ko bigize no kugaruza ibintu by'umuntu bari bibye icyo gihe nawe abatera inkunga yo kubagura buriya hariya hisitiye amakamera hariya uzamutse ntaraga hisitiye kamera ndakuvuga na national aho barakwiba n'urugi bakarujyana ahubwo se tukiri ku kibazo cy'umutekano tukiri ku kibazo cy'umutekano mumbabarire mumbwire umuzimu utera umurenge wa Gitega nimba ari umuzimu wagiye akicumbikira kamera gutya nimba ari imiyoborere mibi urumva mbere yo kuvuga ibya Gitega Masanga admin ni inshuti yanjye admin ni iki ngo ni ushinzwe iby'ubutegetsi ariko ni wowe wungishije gitifu mu rege ubwo ni good governance oya hari good governance ushinzwe imiyoborere hari na admin nka buriya regana nyine si ni admin ushinzwe nyine administration noneho arangije ati celeste ati ano bantu ni gisagara ni kimisagara nta none se ntabwo umugabo namazi Gitega nagisagara ko umurambo wabonetse ejo ndi barawoshyize hejuru ariko umugozi ari ariko noneho muretse gato muri polisi anyereka mudugudu akwepera inyuma y'inzu gitifu akagari nawe aranyerera umurambo wo kugeza polisi ujyana noneho uwo mukozi ubonekeje ko mira ngo tugabanywa na karaganda ka ruguru ndamubwira ndi kandi ari ifu y'igikoma cyangwa ibindi mukuramo inyungu bakaba ngo ubu hano wahita uvuga uti abaturage noneho ari inkunga ariko ubundi hari ahantu Celestin iyi mirambo ikomeza gukurwa Gitega ubujura bugaragara Gitega bimaze kumera nk'umuco none ejo bundi nakoze inkuru y'umuturage bagiye botike barayisahura basigamo ibikarito gusa gitifunga umuturage nta ndibaza ibi bintu ni ibiki ariko abantu bareba ko nari ya kimisagara umuturage yaraje akiramo siberi ari umuco mu bare sibaza turebe no muri aserifite mu minota mike dusigaranye ashiramo turebe shiramo turebe kuri mazi turebe ikibazo cy'amazi kizakemuka gite ntabwo ari ikibazo cy'amazi ahubwo ikibazo cy'umutekano muke w'amazi ukomeje kugaragara muri kariya gace ntakiguhamagara se jado reka buriya bamaze kubibona kandi karemerwa ubundi Gitega ubujura indaya nk'iza Ruhango cyakora Ruhango ndayikunze mbonye ibintu Gitifu ngo agiye kuzateza imbere turitegura kubafasha kubananiye gukora imihanda imihanda ihari imihanda ihari yarasibye ahubwo bari muri tekinike zihari komanda we Samusoni yigeze akora follow up ya nkuru y'umuganga wigeze gusambanya umurwayi Samusoni aradukurikiye buriya arabyumva Samusoni ndumva ntayo yakoze se reka tubanze tujye mu Gitega rakomeza ku kibazo cy'umutekano inzoga zihaba ni iki nkwibutsa ko ishuri umuhuza business and training center kuri ubu ngubu baracyarimo kwandika bashaka kwiga nyamuneka ibihumbi 500 byonyine ntibitume utiyandikisha ngo ube wabasha kwiga umwuga ikindi ntukangwe nuko bashobora kukubwira amafaranga ushobora kwishyura waba uyafite waba utayafite barakwandika ukagenda ukiga ukazagenda wishyura gake gake umuhuza business and training center ishuri riherereye Nyamirambo ariya neza ibintu bikagenda neza cyane umuhuza biga gukora ibikomoka ku ifarini yego
Abashaka kwiyandikisha mwandike izi nimero. Ureba 0788 79 21 87. Okay. Umuhuza Business and Training Center. Kwiga gukora ibikomoka ku migati. Naho ushaka kwambara ukaberwa naguhitira miduka Tofa Store herereye muri nyubako za Downtown. Andika izi nimero 0781 15 381. Reka twerekeze Gitega turebe nimba tugomeza kwemeza ko dukomeza kubura ubuzima bw'abantu. Hari ubundi hariya hari ahantu hacururizwa inzoga hanashyirirwa ikiryabarezi ho hafatwa nk'indiri y'umutekano muke w'imirambo ikomeza kugaragara muri Masi. Urabyumva neza ibyo byose noneho nyir'ikiryabarezi ameze nka nuza ntiyakorwa kubera ko ngo hari ibyo asangiye n'abayobozi b'inzego z'ibanze ba mudugudu ba kagari asanga na bamwe mu hejuru mu mirenge hari icyo baba. So reka tukurikira inkuru ndagaruka mu kanya tunasezera dusigerereza akanya. Saa 3:50 z'igitondo cyo kuri uyu wa kabiri nibwo umusore uzwi ku izina rya Kaboko bivuga ko ngo yarasanzwe nta kazi agira kazwi yaje kugwa muri Mazi mu masaha 4:05 yaramaze gushira mu mwuka. Bamwe mu baturage batandukanye ubwo twahageraga twaganiriye badutangarije ku bijyanye n'uru rupfu rwe. Yamanutse agiye koga kandi yarasanzwe yogera hano hepfo tuvomera noneho si yari ananyweye ajya kogera hararwo nge nayo ngiye kugura amata sanga arimo hariya ndamubwira ko nari muzi ambwira Kaboko va muri ayo mazi arambwira ati mpabuja ntari ibinge ndi koga yarari hejuru atarageramo hagati ndavuga ati vamo n'abandi bitwa barasta nyine bahano iwacu bamutera amabuye ambwira va muri amazi udapfa utaduteza ibibazo aranga yari ananyweye turaje twambwira vamo nago amazi aho hamwe harehare nago uzi koga arisunikiriza yegera imbere ngenzana amatano mu rugo noneho ndi guteka igikoma nibwo bahise bambwira ati wa muntu birangiye aguye mu mazi arapfa nari ndimo hano ndimo ndikorera barangije barambwira Claudine uyu ni umwana wanjye arambwira ati ma uzi ko wa mugabo ari muri mazi ntahunga ati mugabo ndatukaboko ambwira ati buriya yasinze arimo arakaraba arangije nyuma y'umwanya asohoka avuye kugura amata guteka igikoma arambwira ati wa mugabo birangiye aguye muri mazi ngo kandi yahezemo ndabwira buriya yapfuye ntakundi yimanyuye mu wenyine yarakinye umupira ngo afite n'isabune ngira ngo se ni hariya buriya twagira kugira ngo twibaze turebe tutese Celestin mbabarumbwize ukuri niba abantu uyu suba y'umurambo wa gatatu mu gihe cy'ukwezi kumwe ubwo mpari kabisa aka kabari karimo n'ibiryabarezi kari mu mbega za kari mu murenge wa Gitega kuri ruhurura neza sikazwe ubwa mbere wari ibikiryabareza amafaranga 2023 bagiye kuyamwaka basiga banamwishe bumwaka amafaranga basiga banamwishe wa kabiri nawe ukuntu yapfuye simbyibuka neza ariko nawe hari amafaranga ngo yarimo kwako nawe bamusangamo hariya muri iriya ruhurura yamaze uwa gatatu avuye kunywa inzoga ziramwongoje ngo ziramwongozereza kujya mu mazi kandi ni Kaboko afite akaboko kari kagize kamugaye iki kibazo njye nkibona mu ishusho y'imiyoborere mibi icya kabiri nkakibona mu miyoborere y'ubuyobozi budashoboye baturuka muri Gitega cyangwa se no muri Kimisagara ariya rega buriya bava Kimisagara bahita berekeza mu ntoza hari n'umudugudu ndumva ari buhoro ahana imbibi ok turongeye rero dusatira umusozi w'ikiganiro bivugwa mu cyumweru hagati aho ku bandi bashaka kujya kwiga twarimo tuvuga kwiga abagishobora kujya kwiga hanze y'u Rwanda abo ni Pend Africa Smart Services nishobora kubigufashamo ibintu bikagenda neza sawa sawa turareye ya Kimironko ejo ntibafunguye arimo aradutezera rero ndimo ndareba rero kuri guru Pend Africa Smart Services ariko twibutse n'abakeneye kwiga batarabashije abashaka kwiga ibijyanye na elektronike cyangwa se ibijyanye no gukanisha n'ibikoresho by'ikoranabuhanga Eric Tech abakeneye kwiga gukora ibikoresho by'ikoranabuhanga no kumenya imikoreshereze yabyo nabo bagana muri ECT ni kimwe mu gice kiri muri Eric Tech
nabo baza telefone barayo kwiyandikisha nimero ni ya yindi ni 0783 3 0783 5 3 5 2 ubundi wiyandikisha rwose ari nimero yitondewe so nakubwira ko rero tukiri kumwe n'iduka Tofa Store iduka ritwambika ibintu bikagenda neza cyane riherereye mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Downtown bagufitiye imyenda ingiri zose ndetse n'iya siporo inkweto tutasanga handi no kugukopa baragukopa andika izo nimero 0783 1055 381 bakugezeho iyi myambaro mu buryo bukoroheye udafite amafaranga baragukopa ukazagenda wishyura gahoro gahoro byose kufatanya na BTN TV urubaka ibintu ari uburyohe Penda Africa nakubwiraga nayo imusaza wafungurisha muri shami kuwa gatatu muri Penda Africa Smart Services kuba ashaka kujya kwiga hanze ashaka kujya kwiga hanze no kwivuza hanze ibintu bikomeje kosa wasawa hari umuntu witwa John Mucuzi udukurikiye urimo uvuga ngo yaza kwiga itangazamakuru ati kuko ngo yanga karenganye yanga n'abantu barenganye abandi papa cyusa ikatumusuze cyane wahari ijabana papa cyusa salama aradukurikiye aradukurikiye suza n'undi witwa Simbi na groupe bari kumwe nabo badukurikiye na Alexandre ariko twagiye kujya zanyu Alexandre uradukurikiye kwende use ati mwakire kuri kamera zanyu ama tujye kuzirya turamonitira kwa yaya ariko se ahupa ubundi byagenze gute ntago ahupana n'ubu wa kodelinga nta kibazo tugiye kumanukira kwa yaya imusanze nsuje tuyisenye prote n'umuryango we dipisi kirubavu dipisi ari bo icyumwe byiza kuri mwese kandi mukomeze mu